njye nararahiye aho kubeshya napfa. Ya George Towoi Scandalio ni certificate igaragaza ko iyi filime yemerewe kuba yakorwa na Rock, niyo mpamvu nanjye mbereka certificate. Bagavuga ngo se Rock ngo ufite certificate du certificate yo mu bihinde duringiye ara hejuru mu gihe ndanditse ngo Rock Entertainment yemerewe gusobanura iyi filime ndetse ikayibaha mu Kinyarwanda, kuko abandi bose bayikoze n'abazayikora bababeshye. Uyu niwe Kamara, uyu niwe Miseke igoroye, niwe wayikora neza, niko muri la certificate yaranditse. Nonese njye mbeshye aho kubeshya napfa, hari ubwo mpfuye bivuze ngo nago nababeshye. Iyo mwumvishe nseka rero, mujye mumenya ko nta kindi kiba sinkinsetsa. Ndabakunze se, eh, ndanabakunda, ndanabakunda. Ayanyu mbanyakenyere yo tayari, niyo mpamvu mvumva ibyishimo ari byose. Ubu niyo mwasohoka nakora tu. Ya nuko dutangiye filime yacu bimeze biti ya. Ya nuko dutangiye filime yacu, DJ zamura filime kugira abantu batazavuga ngo kandi rokarabesha ntago ndi babana bababesha. Habi na gato, nje ndi byose, abandi ni ibyombo byose. Sukoze ibiki DJ? DJ ukoze ibiki? Uri gutinza abantu, abantu baba bafite akazi kenshi, bafite ibintu byinshi byo kujya gukora. Suka batinze, sibyo? Arafana ubwa mbere n'ubwa nyuma nkubabariye. Nubwa mbere n'ubwa nyuma ibicupa byanguva umuntu ki imbere y'abakiriya uraho urasamye nkawe koko harafati rwose cyozo ndakwirukana abantu bakiriya mande kuvugira nubundi nibo bakugarura bakuneza. Ya dutangiye filime yacu gutya bimeze bite yana he amkhak nashino ki thokat. Ya filime yacu nuko tuyitangiye Digital Arts Distribution. Mfama gambo Daradoni bahari yungi god me na hanu heza mumisuzi ya meze nga paradizo ndetse ni kure chane hanu haba kavuyo kaba hanu nuru sakuru kwa mamodoka na hanu wanu waba higa mafaranga tanki baha juli ndetse na hanu wanu babo nye mbubu hinde kwa kwe kujama universite chango se akajama shuri ya banye shuri na hanu hari higo bja bachire alimke yepeste aha banye shuri baza baba hana bachire kemenhe aba bachire baza na wana kuiga bafti nganda bafite imirima buri mwana wiga kuri ibyo bigo biri muri ako gace ubusanga ababyeyi bazamuraga amafaranga. Hari ikigo cyitwa Rajiputi, nicyo gikunze kuba icyambere, ni ikigo gikunze kuba icyambere habe mu masomo habe no muri siporo. Hari ikindi cyitwa Queen's Junior College kigamo abakobwa nabo baba ba mbere. Abahungu biga ku bigo bituye hafi aho baserishijwe n'abakobwa biga muri Queen's College. Harahitwa Marlodi, niko gasantere k'ibyo bigo. Ako gasantere niko usangamo amaduka, ubukantine. Gusa nanone hari ikigo cy'abatindi cy'abanya cyitwa Model School. Abahungu baho bazwiho gutsindwa mu masomo, bazwiho imico mibi, kunywa amatabi. Iyo ibizami byegereje icyo kigo ni ikigo gitandukanye n'ibindi bigo. Icyo kigo cy'abakene cyitwa Model School, ikintu kiba kirota abanyeshuri bahiga babarota kuzatereta abakobwa biga muri Queen's College. Gusa buri mwaka ibizami birangiye ngo haba irushanwa rya siporo, aho usanga abanyeshuri bose bahatana cyane kugira ngo barebe ko abatsinze ibizamini ndetse no mu byerekeranye n'imikino batsinda. Ndagira ngo ukurikire filime nuko dutangiye filime yacu. Iyi mikino yegereje abanyeshuri bari muri siporo, abakaraga ifiriti bayikaraga bagira ngo bari kuzaba bambere muri siporo. Katururi uretse shyiramo shaneza mereza iyo supana igari ryaratani rimeze gute, arabura agatongo rirangire. Ok, nimurangiza mu ryoherere ziratani ni umusaza mereza 13 umukobwa wanjye ni umusaza ukora amagare yitwa Karidinari. Ratani jitne ka koi chance hai? Pata nahi, lekin hamare model college ka to wahi champion hai. Umva papa, Ratani chance cyo ni champion ku kigo cyacu. Tuvuye ara tugaruke muri kaga santere batubwira wa musaza jano. Umva gira vuba, abahungu baragutegereje yego papa. Shakur. Model college. Tu umwarimu w'imibare muri cyacu go bita model. Model school ni ikigo kiga batindi ndetse ngo ni nabaswa cyane. Coach? Kyona la? Urabona uyu mugabo nubwo ari coach. El good kid yani. Ubu myiteguro niyo yegereje. Umva Dube. Dube producer. Kwesero ngiri ka tumwe samara pareda. Better huzur. Yero. Ugira gucya muzi afite gakantine hakunda mu amafaranga uraza gusobanukirwa ubwo ari nge ndabize. Akukanya arabana bahashe ngo bambaye ipinatsora jiputi. Gold my fire boys.
and made it fast for him. Umba wasore, bagiye kuba amata mu yemwe vuba tugende. Nabasore biga muri Rajputi ni ikigo cy'abakire kiri hafi hano. Ya pe. Kuki magaze nacyo mukora? Apne. Muse kugitaje gutoza abasore biga mu kigo cya Model School. Ya. Ye? Mukande ka iriya. Cyangwa igitekerezo cyo kuwangana natwe wagikuyeho wabonye tukurenzura ya manika. Kini cha kigo cy'abakire ari kubwira umusozo utoza ikigo cy'abatindi baza n'amata kunino abana banwe ngiye kubara gatandatu bemo maze amata rimwe two kabiri three abara gatandatu barangije amata five umusaza n'atoza ikigo cy'abatindi ni ikigo cy'abakene gituye hafi hano eh hey panji you saw the finish of the champions umva umwana wese urabona yahangana akaba champion akaba wa mbere iki ni ikigo cy'abakire cyitwa Rajputi hari ibigo by'abakire ariko ngo hari makago k'abatindi kitwa Model School giritaga zamin par pawani urabona barabana muri model umwaka ushize batsinze rushanwa n'uyu mwaka ari butsinde abana bacurega mu kigo cyacu cy'abakene tujye twemera umwana w'umutindi teka ahora atindi inyuma uwo umugani wa kinyarwanda nimba ikigo cyacu ari cy'abatindi barabana bakire bazahora dutsinde umva nk'urwana rw'uramutse rutsinze gizame rwitwa Sanju naza nkabaha icyo kurya kiryoshye tugaruke mu biro bya principal muri iryo juru abaje kwiba ibizamini muri cya kigo bita modeli Sanje mana none nabonye amanota abiri reka mite mpindura nuzuza ijana ku ijana hari ibigoryi byaje kwiba amanota ibiro bya directeur bihindura amanota bifite ukuntu biza byakosoye amanota yabyo bigafata nkaho byabonye amanota abiri ku ijana bigahita bishyiramo nka 60% ku ijana bakiraho zamaraz zamu uko itaci zam ninde ruvano zam nirira byaje kwiba munota ni binyeshuri zamubira mu nigabira nakubita bicaho zamu uko itaci uri ukorana na Jado kanjo Arafat Maksud Raki Sanju bimeze bite American bimeze bite ibisamba mbihagarike Sanje chao Arafati na Rakiba chao byose ni ibiraro bya byaje guhindura amanota uyikuri bahano bakoraga iki bahinduraga amanota yasotse sasu yaje hakurino byageze gute byose bimeze sawa Ratani yaneje papa ko nagiye kwiba amanota oya sasu yari umufashe ni mukuru uyu ni Sanju papa amenye ibyabaye yanyica ni wa musore twabonye witwa Sanju yari yajyanye na Rufati yajyanye na Raki promoka bagiye guhindura amanota kumbi tugaruke hakurino nanone nabeshye onkiri wangira murari kugira ngo ndinde Sanju sinzi impamvu mbeshya kugira ngo ndinde Sanju ariko mba numva nakora buri kimwe ku bwa Sanju dore Sanju ni umuturanyi w'aka gakobwa muraho mubyeyi muraho ni Kaderine nanone sinzi ese Sanju ayiyumvamo gute ibyiyumviro byo kuri njye sinzi do mu gitondo kiga muri cya kigo ariko cyo ni gisinzi iyo kibonye muzee papa wacu aciyeho gikora siporo muzee yarenga reka ngiye nago ndindushye amanota yanjye wayahinduye yego musaza niba utahinduye amanota yanjye n'intsindwa niho uzaba wabitinda nigiye kwibira amanota ntabwo wishimire ko ntabibwiye papa uyu ni mukuru we umva njye nta muntu ntinya uri mukuru we iki ni cya kigo cy'abatindi twumvishe ntabwo ugiye urakinatsindwa mu bintu byose ese kuki uba wumva watsinda utakoze ntabwo uzi icyo bita agaciro icyo ari cyo none agaciro ni wo kazi bivuze ngo uri Gandhi cyangwa uri Sarojini na Yidu uyu nguyu ngo aba yumva yatsinda atakoze kumuha icyuma ni uruzingo yirirwa mu matabi n'amayoga ni Sanju kino gihe papa yari akiri umusore n'abavandimwe abiri ni Sanju na Ratani papa yakurushaga ibaba iyi arubumu muyikwiye bana ba uyu ni muzee wabo ni cya Sanju cyo nta kintu gikora ni ukwiba amanota yo ku ishuri hano hari muri 35 icyo ni igihe nibwo ikigo cyacu cya Model School cyatsinze kiriya kigo bita Rajputi cy'abakire inshuti zanjye nkimara gutsinda zantahanye zinteruye ku rutugu nta muntu uzabyibuka mu batuye muri no karitsiye ejo hazaba irushanwa ry'amagare mwana wanjye na Ratani amaso yose araguhanze niwe ugomba gutsinda
Kwa mbe wachiri hano mujitondo Iyirusha nwarijaba gariri uwe ninjura bafana bara ragabasa kuza Nibande wa zaatinda Rajputi Abana bara ragabafana bafana bisiga maranje Iyirusha nwaburibu chengwa ribe Barugwaru tabura Baji chumbi bara aho nabo basa mnyebojeza Baksere None sengu veshi baruvu yanga Nanone ryarusha nwamuza mashuri Rijonje ryaje Wona aksere ni rugangura ni ruchi Icyonzi cyangwa ngufu nta kindi muziho rugangura barakwereka irushanwa ryaratangiye ibigo byahuye ikigo ry'irushanwa ritangiye cyita kirwaza ewana ndavunitse ariko uyu mwanya wa ruwanje igikombe n'umudari byari ibyanjye papa ndavunitse menya abana ndoza amarozi wowe aba mu bintu by'imikino urabizi mwana wafata ndakuzi buri giye kwangwa ri kuba uwa mbere irushanwa rirakomeje ibigo biri guhatana Ikigoryi kikibagirwa ko cyavunitse ndabafana nari nibagiye ko navunitse bandoza irushanwa rirakomeje katurore Rajputi komeje kuba iya mbere nanone Shinkara komeje kuba uwa mbere umukurikiye ni ratani ese nanone Rajputi ishuri rya Rajputi ryaba rigiye kongera kuba irya mbere Model School ku mwanya wa gatatu Model School ni rya shuri ry'abatindu yaza mu bafana ewana bandoze ubundi uza amaroza ba muri iyi mikino abaye atarimo nakabaye number 1 arabisha nanone bagiye ku mukino wo guherekanya uduti ibigo by'inoha muri karitsiye irushanwa ry'abagari rimbanije Rajput College iri rikurikiye ni Xavier School nanone abana barahatanye cyane Burakwereka rya shuri ry'abatindi usangaga nanone ritinda inyuma umugani wa Kinyarwanda uragira uti umwana w'umutindi iteka uratinda inyuma ntabwo ari njye wawuciye nanone ratana abaye uwa mbere nubwo ari umwana wo mu batindi abo uwa mbere ishuri ryabo ni iry'abakene ewana uriya mwana akabaye uwa mbere muze wabonye umwana wawe ramurariwe muze yitwa ramurari nanone irushanwa ryo kwirukanka metero ijana munasimbuka riratangiye umwana ni umuhanga cyane abo uwa mbere gusaba ko irushanwa ry'ibintu byinshi gusimbuka guhererekanya uduti kwirukanka musimbuka ndetse hakazamo n'amagare ewana garapfure ari mu kazi kino cyaje gufana dukurikije abatsinze cyane hano uwa mbere araza kugaragarira muri buze gutsinda ku byerekeranye n'amarushanwa yo ku igare mbega kamaramaka ni irushanwa ryo ku igare barakwereka umwana ratani Papueni ramurari yazaga ku igare uruna rwo ruvuka njye kumuha amahirwe n'imisha musaza muvandi ubundi mwana uduhagarare mani njye umutoza dore ukuntu gikubita amagare y'abandi migeri n'urusinzi katurori irushanwa ryaratangiye bagiye kwiruka ibirometero 50 bagenda ku magare katurori bimeze bite irushanwa riratangira uri buze kugera aho twateguye akanagaruka ari uwa mbere marushanwa aratangira basohoka muri stade bajya mu misozi bazenguruke bagaruke muri stade bageraga muri karitsiye abana barafana ewana aleluya na warimo harya bakita aleluya nde sinkibuka irindi zina aleluya na warimo ni irushanwa ry'ibigo katurori irushanwa riratangiye ni ukuzanye filime yacu haraka gicumbi dukurikije irushanwa uko rimeze barakwereka abana barazamutse akase uwa mbere akase n'undi umukurikiye na waramukase abona igicumbi nikavuga katurori abo ni abanyamakuru hakurino uru nguru rwo ni urusinzi bageze mu misozi ya baramura irushanwa rirarimbanije ni ibigo ukumva ibigo biba bihatanye bavuga ati kiriya kigo rero mwana ubundi iyo twakinnye iba ari match itikoraho inahumura iba ari nka reyo na nuza na APR byakinnye iba ari deribi niko mu byita harya gise ntago mba mbyibuka rwa gise rugero umbwe ntago mba mbizi neza katuri barakwereka hambere bagombaga kuruhukira bagafata amazi yo kunywa nta kuruhuka ruko bafata amazi mukomeza irushanwa abajya mureba turu di Rwanda murabizi ituru y'u Rwanda uwa mbere ni Andrews uwa gatatu ni Shinkari Mariotta wo muri Rajputi aho uwa kane rero ni Model School ni Ratani Rari Sharuma uwo ni Grand Frere ni njye umutoza cya kigoryi kikabeshya katururi ni uku dutangiye filime yacu baragiye bazenguruka mu misozi ngo ni ukuzenguruka mu misozi mukagaruka no muri ya stade mukongera mukazenguruka abantu banyuzemo ijisho bareba bimeze bite uwa mbere arasigara iyo rukomeye abado
abashoboye burasigara abashoboye tugakomeza urugendo katurore iyo mpamvu usanga ari uwo bita byose abandi ari ibyombo byose bagarutse muri stade wa mbere ni Xavier akurikiwe n'ishuri bita Lawrence St Peter's irakurikiye abakurikiye ni Djibouti bagiye kuzenguruka stade inshuro eshanu nanone Lawrence ni ikiyoboye muri kano kanya ni ikigo bita St Lawrence abanyeshuri ba St Lawrence bagafana Shikari Mari Water kugerageza kuba yaba depansa wo muri Djibouti bimeze bite nanone arenze St Peter's aturori abari gufana uko Shinkara de Panza hari undi mwana muri nyuma muri Modo School naho muri nyuma ni Ratani Lane nanone asigaye turimwe kugira ngo barangize amatura atatu mwana na de Panza ni babiri ishuri ry'abakino rya mbere ni ishuri ry'abakene bita Model School katurori mwana ukora ku de Panza uwo mu ishuri ry'abakire akamwitambika na Djibouti kitambika Model School akamwitambika mwana afite umuvuduko ariko bari kumwitambika mwana wanjye mu de Panza biranga mu de Panza ashyiramo fitensi z'amazi ashyiramo fitensi z'amazi ari mu de Panza ari mu de Panza amwereka ikirayi icyo gikora mu ishuri ry'abakene mwana wanjye mwereka ikijumba icyo gikora mwereka umureti icyo ukora uwo mureti nawe ashyiramo fitensi ashyiramo iz'amazi bimeze bite mu de Panza ntabwo ucaho dore ngo aramucaho ariya magara agira fitensi yashyizemo iz'amazi uwo muri Djibouti muco ni ishuri ry'abakiri ntabwo bararizi ica kuri Model School ni ishuri ry'abatindi umwana ngo w'umutindi utenda iteka uratinda inyuma niko bavuga dore ngo nanone aratinda inyuma bakamutanga dore ngo aratinda inyuma umwana w'umutindi bakamutanga na Djibouti ishuri ry'abakire iryo ryabaye irya mbere papa yarababaye uruza kureba papa nyine uru ni urwana rwa bucura mu rugo muzeru rwaramuhombeye rwahombeye igihugu n'ababyeyi ubundi hari umwana ubona ukabona yahombeye igihugu n'ababyeyi usesekeye umwana mwereke ko ntari bigusa umwana ntabwo yishimye habuze gato ngo atsindira murari yagombaga gutsindira murari habuze gato umva dube hari ikintu kimwe nizera ni muzehe iteka utsinda abarindwanya aba yabikoreye iryo jambo muzehe yavuze witeka utsinda yaba yibye yaba yanyuze mu yihe kata iteka utsinda ngo aba yabikoreye bakise George Tawohi skandali ndababwira iryo jambo icyo risobanuye filime irangiye bimeze bite muzengo yizira ijambo rimwe amerihani cyangwa se amerikani namugaruye ayesha jurika muraza kumubona ni umukobwa dipaka tijol pujabedi bose ndababereka nimwitonda mugacisha make ndababereka ariko nimukomeza gusakuza ndabihorera mamike yagarutse yitwara tanu uriya tubonye batsinda ku igare muze yaravuze ati buriya nubwo umwana wanjye ashoboye bamutsinze iteka utsinda aba yabikoreye abari indwanyi ariwe uzumva uriya yaratwibye yatwibye amajwi yagize atya na gutya mu irushanwa runaka no kubibana by'aba yabikoreye ni uburwanyi tu muze nicyo avuga ati buriya iteka uwitwa uwa mbere abarenze mu yandi magambo witwa byose aba bikwiye kase mbabeshi ntabwo nabesha abo ni abakageze mu ruhare nuko dutangiye Rock Entertainment niyo ihuza amajwi n'amashusho by'ubwenge nk'ibi ukeneye kwamamaza iduka runaka cyangwa ibyo ukora ibyo ari byo byose uhamagara Rock Entertainment kuri nimero yanjye uhamagara Rock kuko niwe byose publicity tukajya tubanza kuri filime ndetse video yitu nayo ifite turaza tukayigukamerera byihuse dufite ibikoresho nese mbabeshi turi byose tugaruke hakunino Rajput School sirf unki shiksha ke liye mashhoor hai Rajput School ishuri ryacu ntago rizwi mu kugira amanota menshi mu gutsindisha gusa Fark sirf itna hai ahubwo ishuri ryacu rirenze mu bintu bigiye bitandukanye niyo mpamvu yata hai jiska sabut hai twigisha abana bacu kuyobora mu bintu byose Sportshield no muri sport iri yanga mu mbona ranka igikombe niyo twahawe n'abanyeshuri bacu bivuze ngo ishuri ry'abakire bibe mu masomo bibe muri sport ry'abagari yoboye uyu mwaka tujye guhitamo kapiteni uzayobora uyu mwaka tumushinga inshingano zo kongera gutsindira ingabo kapiteni tumugize Shenkari Marihotara Shenkari Marihotara avayo ku magare ararinze ameze nka cya haleluya ndakeka n'igihembo cya gatatu uzagitsinda ukizane tugwa izo nshingano niyo kapiteni niwe koci w'ikigo katururi abasa nabaye bahungu bafite umutima
mukomeye ni Rajputi nitwikoraho. Abayobozi ni bande ni Rajputi turanawumura. Ntabwo bikoraho. Tugaruke hako no kubatsinzwe. Rwarundiru iyo bigeze mu kuryo rufite apeti. Widi buri itera apeti dududu. Rurarye cyane n'ikintu wa rwakoze. Sanju yego papa. Ibizamini amanota yasohotse oya ntagarasohoka. Pandra den pile aya. Ninjoro ijoro rya ese nasanze munsi y'umusego wa harimo amanota. Ufite ukuntu ugenda rukeba amanota rukayashyira munsi y'umusego. Nta nubwo ujya wicuza kuba watsinzwe. Ariko nta kintu kimushoboye. Ntabwo uhe agaciro. Abandi bane batsinzwe ntibaryama. Ariko we dore uri kumira umira ibiryo urya wagira ngo. Ruba rwatsinzwe rukarya kurusha abandi rurarwariye widi. Rurababara. Muze uranyuriye mani ku ipura yawe mani gura. Igura desa musaza. Genda nagiye umusa. Rurivumbura. Mu kirake kigende n'igisonza kiragaruka mu rugo rwanjye namara kurya akantu yabuze aho yizimiriza. Ona Jay. Tugaruke kuri rwa rugo rw'abaturanyi. Muze n'umukobwa we. Umukobwa we Adeline. Ese kuki ugendana na bariya bahungu nta bakobwa mugirana abakobwa baba bavuga ubusa. Noneho abahungu nabo bavuga ibintu by'ubwenge. Bari abahungu mugendana bavuga amagambo mabi. Baba bavuga slenge bavuga ngo susho na suyo kandi Bara abahungu mugenda rero bavuga ibintu by'ubwenge wa mukobwa. Kirakirimi. Cyae. Muraho. Mwanije ikinyamakuru sasa bamwirukanye waba arashonje yanyweye urumogi arashonje. Ni Sanju yaje. Umva merezi yo kofi yanjye utanye bandakuzi. Ufate n'ikinyamakuru. Kamuze. Wabonye ndigisamba zani yo kofi yanjye ndabazi yo taki yabafashe. Muze urwana naga rwizera nubwo ari inshuti y'umukobwa we ni rwa Sanju. Iwaba rwirukanye rutariye ruzano nako rwivumbuye rwanze kurya ngo rwereke umusaza ko rukaze ruza gusaba icyo kurya mu baturanyi rwareba baturanyi barya rukamira amazi muze biryo biramukora umusore gusoma ikinyamakuru igize nk'ahaze papa tumuye ibiryo kihorere mukobwa ni inshuti ye muze yajya kunywa amazi sister banyimye ibiryo mu rugo uyu mukobwa baraziranye neza ku buryo atari wa mukobwa yakuyemeraho abamuzi neza papa ndaje fata ibiryo ariko shyiraho n'umucuzi shyiraho igiporezo twirire akagira gutya akaza no kurya bamufashe yibamanuti yo banga kwarya bamucyuri yarivumbura akaza gusangira nande n'ibindi birara bibiri arafatika boy na rake poromoka ka gakobwa na gashuti kabo ka Deline kakabazanira n'icyo kunywa Garakera tani yego papa. Mwana wanjye nakugurira gakote gashya. Purana ku matpena. Uyu munsi uraza kwakira igembo cy'umunyeshuri mwiza. Mwana wa. Fatana kari jado poshi uze kugakenyiriraho. Papa kunda uyu mwana aratanira tani mwirushanwa mu rushanwa bari umuhanga mwishuri bari umuhanga ariko urarwo n'urugo rigirwe rwanwa matabi rwaramunaniye dore nguru. Gakote bakugurira ni keza. Mugiye 50. Ratani wangurije 50. Kitabe ni? Urashaka kugura ibitabo? Nani. Urayama nago yama oya nayo ngo kirarakara. Wabonye? Naye kuri. Bamugurira ikote rishya bakamuhana rija do poche nge nta kintu bama. Naragowe. Izgarame hamesha basa dasinda. Buri munsi bimba ngiye papa nta kintu ama. Yego. Yego. Inkweto yampengamiyeho. Imeze nk'iyo muri sansiyo wiri rwuhiga akazajya ku deposit kamuhengamiraho nta kazabona. Nzakora iki? Sanju ukeneye amafaranga nkugurize na gakobwa bigana kitwa Adeline ufite amafaranga angurije nka 40 na 50 wabo nkoreye umuti umusa nuko kiba kivuga kubera n'ibitabo wabo nkoreye umuti umusa kandi ahubwira n'umugejero kigurye ufatira n'umukobwa bitewe n'uko ubona gufitiye amaranga mutima umugata sizara ufata kamukenyerereho ikoshisho ngara dida yabaye tuli ke prip war abdul khan aur ratalal le acha mukabla nanone umuhati wa coach wacu ramurari ntagaru gupfa busa ikigo cyacu cyabaye cya kabiri etse baramushimira mu irushanwa ry'amagare bashimira wabaye wa kabiri iki kigo nubwo ari cy'abakene kiba cyagerageje kuko aba barushe gusa ni ikigo cy'abakire barenze aricyo rajiputi yogara pfurere bemeza umusa kiracyo cyabaye igifana cyemeye kuba igifana Uyu mwaka wa nyuma ratani. Kibura uyu mwaka uzatubera uwa mbere. Nzagerageza uko nshoboye. Ni ratani. Bamuha amashini bagenzi be.
baserebura gusa na kandi kazi bashinzwe bimeze bite mwana umuziki uzatugaburira niga ni nk'ababana nyine banze kwiga bavuga tubuhanzi buzatugaburira ariko umuhanzi utarize nabyo ni ikibazo imana uyifatanya n'amashuri none ukayita basaka neza ukabiba abafite moto zabo iyo wanyuze barabagurisha ku mwana kuki twavutse turi abatini rugira amahane mwana tukaruke hakora ino gusa mukuru we iwabo bafite agakantine abana b'abakire niho baza kunywera iwabo bafite agakantine gaciriritse Reba birabyana byo muri Xavier School babirya nkaho ari inkende. Uyu nguye aza guserifa abana bigana. We duwe sandwich uranyumva neza uyu akareba ukuntu mukuru we bamusuzugura rwo ntago rwikoraho. Iwabo ni mu bakene ariko ntago rwikoraho. Sanju nkorera amatabiri wapi ngenzanira amata ibigori gitwiga mu myaka imwe wapi. Mukuru wacishije make. Mukuracishe make ariko ikingi kinago cyakorera abantu bigana wapi abantu twiga mu myaka imwe sinajwo naba seriva ho kuba seriva napfu bano babona utwuki kange guterita ni ibigo bibiri reba ikigoryi ngo kigiye guterita bite rata nari nyikubwira bamurya sine waje tugasangira ndakwiyamye twazanye Ngwino dusangire Ndakwiyamye ariko ngiye nsangira nawe twazanye Kigoryi baragikatiye Baramukatiye Oya babireba byose yicari mu gakantine k'iwabo ntacyo bari gukora Wariyemera abayumva nta kintu yakora Muretse uzure ukuntu ngiye Shankari nkora akazi kose Nta mukobwa natereta ngo yange Ni rwa Shankari Icyuki Yebite Amakuru ndakuzi Ninde utakuzi champion wo mu bigo by'amashuri wakoze hiti Abakobwa bakunda umuntu wakoze hiti By the way, this is my friend Rupa Uyu ni inshuti yanjye yitwa Rupa Turakuzi naha turakwemera Uzi kumeze nka Rokina Usibye ko Rokiwe karashika nta nubwo yayisuhuza Nta nubwo Rokiwe yikoraho nta n'ikintu avugana na karashika Rokiwe wakoze hiti namaze mvugana namwe iki Uyu atangira kubasengera umva Uyu musore nawe ni umunyeshuri yigana nabo umva baserifu ya kawari ya wana mukure wa musuzugura na mujinga ri yemera it's so romantic isn't it when we last time went over there aba guriri choku nguyu musore ratana ikicisha bugufi ni mukuru wa sanju beogu gutuza na bufantu kibagirwa straws imiheha boy jism bada hai akil choti kira kigori gifite ubwenge nk'ubwo umwana yakumva mukure bari kumutuka gusa mukuru wacishije make ku buryo yemera agaserifa buriya bibiliya iragira iti uwicisha bugufi bano bamusubira mu kanwa nako kwishyira hejuru bibanziriza kugwa mfunga umunwa mwabajinga ngo umuntu ari gutereta bimusubira mu kanwa buretse ariko birengagize wibakubita yataye umutwe barakaye wibakubita bibagirwe uyu arababara arabibona abonye ko hari ibigo bibiri bihanganye ni Xavier ni ibigo by'abana b'abakire arabibona bose bari gupfa umukobwa uyu ni Shankari ari kumwe n'abakobwa bayiyemeye afata ubunyobwa arabumira ashyira mu gapapuro ni ikirara mu iduka ry'iwabo agakubita umukobwa ku itama arirengagiza uyu kurebona bari kurya ubunyobwa niba ari ababumuteye kuko niba duhanganiye umukobwa avayo kigoryi utu umukobwa turi kumwe b'abahungu baba bashaka kwigaragaza imbere y'abakobwa ngo bagaragaze ko barenze yabona ari kumwe n'icyo wa kigoryi ukoze ibiki bareke barwane bose bakaraga ifiriti si imineti iwabo babyuka babaha n'ibintu by'ibifu babavangira bikavamo igikoma ibigo bibiri bitangira kurwana birwanira muri kantine y'iwabo imirwanira atangira katurore uyitangije ni cya kigoryi sanju icyo nta kintu kiba cyitayeho ni urugoryi intambara irakomeza rutangira kubatera amagi ya papa amagi yo mu iduka rure y'abatera muri karesitora k'iwabo habaye akavuyo umusa no kubita ujyaho muri la jiputi aho ijyaho muri la jiputi ni ndu neyigi barwanda mu karesitora k'iwabo rwo ni urusozi nta kintu warwitayeho batera igi umwana batera umusa uretse nire champione akubita igi wa wundi bemera cyane arihisha une igi ni iki kigoryi kiri guseka uyu ni indwanyi baramwemera niwe ujya uwa mbere Shankari aza ku kigoryi arakubita kubita ni nyina umwoshya uyu we kubateranya ari ibyana byiga mu bigo by'abakire abona biryoshye cyane mu Rwanda ni
babwira iki ubundi wange babyuka babavangira ibintu by'ibifu bikavamo igikoma iduka bararisenye iduka bararisenye muze havayo ibi byabaye gute kigori gisiba bitangije mbabarira wineza muze wineza musa abaturuka muri kigo bita Xavier barwanye nabo muri Djibouti batwangiriza ibintu byacu tujye kubarega gatinze baje kurega abanyeshuri bangije ibintu kugira ngo ikigo cyishyure bano bari abana babakire ku buryo bavuna intebe igura 500 mukabishyuza intebe y'ihumbi 5 baje kubarega Shinkari kapiteni wa college yacu nani isoni ufite ryo kurya kurwanira mu gakantine gaciriritse amakosa nayanjye mubare ntibizongere mwese ndabirukanye mbaye mbahagaritse babakubise weekend mwese mugiye kujya muguma mu macumbi yanyu aho murara mpaka ibyumweru bibiri bishize babahaye weekend y'ibyumweru bibiri mubyita weekend bano baje kubarega eh munatwishyure eh turabishyura biba ari byana by'abakiriyo byarwaniye mu iduka birakwishyura tugeruke yakunino ajyo turukaya sancure kiraho gucuranga wana kyo iki bashobuke bera nzabuze baro wavuganye na directeur wa Djibouti ari we aho ndaho kobegerane mwongere mujye kubareganye warufite ishara ariko ryiki wabona ari wafuye abanyeshuri biga muri Djibouti bitewe nuko baterita abakobwa bo muri Queen's College mva ngo mbwire gwa Sanju mvande umukobwa ushobora kuba yanyemeza ngiye nkamukunda ntago arakandagira kuri iyi si nta nubwo aravuka ngiye ntago nikoraho uwo ni Sanju arabwira mukuru Ratani Sanju rari arabwira Ratani rari ako kanya barakoreka muri cya kigo kigamo abakobwa gusa ngo abakobwa bahogosha ibigo by'abahungu biri hafi hano cyitwa Queen's College hari uwaje ni umukobwa utikora wamaze shkwitu shkwiti nshingu nshingu nuko baba bavuga abakobwa kare abakobwa gashasha nakaye bara nakana ko mubakire nyine wabo barakangije kubera amafaranga nyine na gatese hakunino barakwereka kuri kaga santire abanyeshuri ibigo byose bihura bari kubyina abana babakire uyu ari kuri ubunyobwa bwa senkana areba abana babakire bikaraga ku magare abana bakire bakaraga amafiriti ku magare no kuri skate wari kuri ubunyobwa abana batwaye mu modoka sha abatunga n'abadudubiza France njemeze nka poli ndi gusoma no gusoma hobe byananiye uyu bice hano agiye kubona mwana mukuru yari umukobwa ari guhakeya ariko garamfurere garamfu bwana ari mu kazi kose mu mizi mutabona garamfurere riba garamfurere ukuntu yaciye bugufi yabaye imbwa bakiro bagiye kubona mwana cya kigo cy'abakobwa biza nacyo kisukiye muri ako gasantiri na gasantiri kigo ibigo byose bihuriramo arafa tugendera ki barakurikira duye miliki sheke ebyiri arafati ndabavayo n'intore ah muraho muraho amakuru yanyu we muri bande banyi taraki wahuriye muri deli mu isoko kigoryi tugiye twa turi gusangira snacks ntago unyibuka nje nitwa Rina ntago nitwa Tina nakwitiranije Tina baguha agaki nkishyure kandi rakina amafaranga bafitewe na arafati buriya bababeshya Mansera bikubita mwa bigoryi mwera ke mubeshya abantu oya bari gufana we yibereye hirya abona adashoboye buriya iyo ushaje usigaho niyo udashoboye usigaho wabona atajya kwiteza bari abakobwa mu kigo cy'abakire nta dufaranga yifite ibigoryi bizaho mugihinga aradukubise wagira ngo adukuyeho uruhu barakwereka muduka wa mukobwa mushyashya waje ku kigo bita Queen's College nimba uri mushya mu kigo waje nka guherekeza na gakobwa gashya kaje kubwira umukobwa mushya mu kigo waje nka guherekeza bari abahungu bona bambaye ubururu nabo muri Djibouti baturuka mu miryango y'abakire na bari bo muri Xavier School nabo ni imiryango y'abakire naho se bariya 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 ni abashonji baturuka mu kigo bita Model School ni ikigo cy'abatindi naho tubita umwanda tubita bazazenge bazazenge ntabwo ubona ko abashonje n'inzara ibagaragaraho bameze nk'imbwebwe zishonje
मैंने तो फैसला कर लिया चाची गोचे बच्चे ने अब कोगा बच्चा ना मार्जिंग अब सूर्य बहिगा गिंजरी बगरा गरा हो निया वाली कुछ जिंदा निया वाली कुछ गिंजर वो ही बाबू ना हो कनाजा सासी कुरी वो यबो निचूची यबो निचूचे रूमिर को ये वे गा कनो पिवा कवे इधर को बियो से बियाबो निचूची जीशा गानुरे ibiko byose byarumiwe ewega yewega nibya abanyeshuri byarigize ibirara binywa matabi cyenwa kadani hiri nubukobwa bw'iminsi niko bwigize bw'umunyeshuri ngo njye nawe mwitaba ariko ngerageza kadani hiri ivuze ariko bapi ngo njye nawe mwitaba ariko nkwa kadani hiri ngubwo ngo n'umusirimu cyane nubukobwa bw'iminsi bw'ubwana buto mfite bwa 10 na ariko ngo kugira ngo bugaragare nkaho ari ubujama ngo njye ngo nkwa squitch ngo wancakiye squitch nibica ariko sinzi ibintu baba bavuga n'ibyongereza bibi gusa kandi ubwo ngo bugerageza kuvuga icyongereza ngo bugaragare nk'ubusirimu bukavuga amafuti nka bwihorera iyo buri kuganira n'abana banje kuko njye ndo mu papa uri uje rero bamwita marihotara shinkani marihotara papa afite uruganda bita JK marihotara rukora ibyuma ndabona nta cyuki gihari abandi babana babakiri babaje gushaka ibyuki nta kana twacyura nta tsindori yari twatsindira wapi ese wa undi byagenze gute namuhaye akabizu gusa akabizu kaba kabaye karashika mba kiriya cyuki gishya ni icyayi ewe gakanopi lakariya mu misi rero menya ari mushya ntago tumuzi bari muri Queens College kero sana bati uri abari kumwitwa Rukisana yiga muri Queens College eh bano bafite amafaranga amanura rinete kubwibone wambonye se ni nje gangster wina nanje ni nje misi wina ha yakwemeye je gukora umuti n'usebye igitsina gabo muri rusange kange gukora umuti sinasebye abahungu ajye gukora umuti ewa nago nasebye igitsina gabo kigoryi kigiye kumuhiga babande mu giko cy'abakende bari cyo mu batindi bari gufana rukisa na makuru ranzi sinari nzi gutanzi umustari nkawe champion uranzi yewe bari ki si devika uyu bamwita devika ni mushyashya muraho devika yigira nk'atamuzi amakuru devika tangira kumubwira urabona abundi ni nge kimomi na ha de byose bano barafuha baro dusoke tujye kunywa kantu tugende nkugurire ka bererisha bukene bwose ni nyota wagiriye muri Kigali nyikumari he tugende amushyira kuri moto abafite Suzuki baturyanye umwana niko ibindi birashya abafite Suzuki nababwira iki uraseka iki kiriya kigo gishinkari gifatiranye umukobwa udafite icyazi mushyashya kigiye kumubeshya ntugire ikibazo sanju ejo nawe uzamutwara umusobanurire ko bagiye kumubeshya babona abana bo mu kigo cy'abakene baba bari kureba abana bo mu bakira ubuzima babayeho uburyo bateretamo ibyuki bo nyine babona nyine baragowe tu barakwereka nanone bwacaga abana bakora siporo bakoraga siporo bakiga kugira barebe ninde watsinda kurusha abandi uko abandi bakora siporo iyo bari kurya shikarete ni urugo ryiruraho n'urusani iyo bari muri siporo bamwe bo muri rachiputi bagira gutyo bakabinjira namo bo bafite n'amagare meza cyane y'amagare usanga igare rihagaze vewiti abandi bafite bwa bugare bwa muserebende bumwe butwara abantu nabwo bushaje biriya bigoryi bafite amagare meza bafite ukuntu baza bakabadepansa atari uko babarusha wenda umwitozo ahubwo barusha amagare meza kuko biriya bigoryi biturusha amagare meza ntabwo biturusha ubuhanga njya numva ari n'abasobanuzi uvuga roke nuko afite mikoro nziza na studio nziza ntagaruka turusha gusobanura barabeshya barabashuka ndi byose acha ni biki none niba ugiye kubigira ikibazo kuba tuba depanshije eba kumenye ya mari kenge turi hano kwituza murakora icyano ketire ni none se bano niba ushaka gutoza ngo bazatsinde zino nzingo dore amaboko wagira ngo ni imifupa yakaba baramuzehe cyane byo mukirebeje kumumenyera no kumukiniraho ushaka ni ikoze rwa gisaza nta mpamvu yo kurakara reka samare birazwi hano muri ikaritsiye ni nge champion yo gutwara amagare nta wanye nanjye hano wansinda uyu mwaka nzongerana na gutsinde murebe nk'ibigoryi wa kigoryi ugera na kagira umujinya bayazi no kantu kuparika ngo ubite babiloni ataryo no kantu ikwiyemera hiti ni rwa rugoryi rwa rwahaza kantu
rwa Amerikani. Bakya bona so. Arwana bijya wumvira so bitihise nzagutimbura. Ariko mwandi kwinica umuntu. Nako mumfate ntica umuntu niko rwo ruvuga mumfate ntica umuntu. Kugira umushinya mwandi kimana nje no kurya kana ni stress. Rucaho. Bageze mu rugo. Kumwe na mukuru we. Mukuru araruzi rugira umushinya ni rumuna rwa Sanju. Mukuru yitwa Ratani. Onkeri. Yarabazani ibiryo ni kumwe abaturanyi bagira gutya yaramuzana igiporezo no muturanyi no wamukobwa. Sanju ngo ibiryo nzanye. Mwana salongo chorobale. Je bara bakinga sinzababarira. Ndekanyo. Kyo batwaga. Yibagirwe wani byabaye wibarakarira. Ndabwo. Ariko menye ubatinya Grandfrey. Batutse papa uracecika. Nimba ntambara gugira nimba uri nyama yarwo ntago mbatinya na muntu ninya. Kandi kuki wacecetse? Kurwana cyangwa urugomo ntacyo bikemura. Sanju kigeretse. Sanju. Hamwe ngibatane ibyo avuga ni ukuri. Nimba barwanye babashote mwaguma kwa kubita. Nabwiye bana rwo turwane. Ubutawa babariye kubera papa ngiye sinzababarira muze yaramwumva. Niko warwana we. Ndizuki makera tu. Buri gihe uvuga ubugoryi. He? Shinkari patamiza. Shinkari. Oscar Gman. Ni kigoryi afite ubwibone afite imico mibi ariko ratana zamutsinda. Nahisemo kujya kugurira umwana wanjye nanjye igare rivuye mu mahanga kugira ngo ndebe ko umwana wanjye azatsinda uyu mwaka. Papa igare rivuye hanze rirahinda. Umwana wanjye ngiye kubika udufaranga ndukoteze nibiba ngombwa nzanaguza ariko ndebe ko uyu mwaka wazatsinda kiriya kigoryi bita Shinkari ukaba uwa mbere umukino w'amagare. Katurore muze. Muze yacaho yaba yumvuye nakikuba bamwitayo ni ikigo ry'ikirakara kimwe bitabi barakwereka muri cya kigo kigamo abakobwa gusa ejo bundi nibwo narebye muri inbox ya y'imbuga nkoranyambaga nkoresha nsanga inbox y'imbuga nkoranyambaga nkoresha habaye nka doro twari z'ibigo byigamo abakobwa gusa kuko nabonye ari abakobwa barara inbox zanjye kandi si narafata uyikoresha singe uyikoresha bari hakunino muzere hakuna atangiye kubika udufaranga ari kazagurira umwana we akagare yego yahari mu banki magara ngana wafata iki gihumbi gende ukibitse kuri banki kanana iyo muzere aca urwana iyo uri kubona muzere urakora cyane papa ndakora cyane ni nge mwana ufite muzere yagenda reka reka rukorera kujisha abana banza n'irintore rwo rukorera kujisho abasaza bagenzi barwo bavuye raki na rafati bya bisinzi Sanju wach mwana musafata intore utazabimbwa fata rataba ritaba selectione ni kitabi buri ari intore ryanditseho niko baryita uzari bikugapaki umusa shiraho leta ba selectione ni tabi ryahiswemo nako kanya ruwaje ni wa mukobwa mukuru wakunda ewe ga yewe ga mukuru ahita bwanuka muraho muraho hari cyo kene nkene uyu mugati umugati mwicare mwicare tububazane mukuru akunda kano gakobwa reka njye kugutekera umugati mushya petit frère Sanju njya kuri banke njye gutekera umuntu umugati oya waretse se ukajya kuri banke akaba ari njye umutekera umugati karupana wakigoryo reka njye kumutekera umugati sawa reka nguhe inama rero Grandfrey nkwigishe gutereta genda Chapi market papi le gende mu akabizu kuhita mu kigoryiwe basaza mureke tugende hano hantu harashyushye Grandfrey turi gutereta muraho mabukwe muraho mukazana wacu muraho iki kigoryi cyo kimuteza abantu areka ngukorera umugati sasa uyu mukobwa we bafite igaraje uburyo buri munsi abafite imodoka zimwe ziba zanditseho ngo nizo gusuzuma bareba imodoka zimeze gute ngo ni garaje ese imodoka ni ya wadiya uyu mukobwa bamwita Derine wo bafite akagaraje sasa buri munsi imodoka bamaze kuyikora ajya kuyisuzuma rebe ko imodoka imeze neza ayishyire nyirayo umva reka njye kugura akantu ariko konzi imbehe nubwo nta mukanda mfite iyi modoka ikaba irimo ibitoro reka nyine imodoka kirayitije wana yuzuye ibitoro iki kimodoka ku mugani wa Gorowari arayitsindira karashe imodoka y'umukiriya muyijyanye imodoka barayibye aca kuri bya byana byo mu mbyeyi imbwa roshiye Jean Marie na Bonfils babanyuze Jean Marie na Bonfils murababonye abaca kugera n'abantu bakobwa batatu
subira inyuma. Abakobwa ni batatu, natwe turi batatu. Neza neza, ara tugiye gukora umuti, reka duteretesha imodoka itari yacu. Nka bira no stress nyamutiza imodoka akajya kuziteretesha. Simubizi rata. Ha? Bagenda ugura itabi. Genda ugura itabi, tugende tunywa itabi, babone ko turi abasirimu. Abana b'iyi minsi babyeyi, reka mbabwire, banywa ubutabi bagira ngo bagaragare nk'abantu bari kuru, bakanywa ibimogi bagira ngo bimeze bagenzi babo bagaragare ko ari kuru. Ariko biriya bintu ni bibi cyane. Oya, tuma na kiriya, urabizi, ntago tere turi kumwe n'abagingo, uri kumwe na Rafati na Raki. Ngiye gutereta umwe, imodoka arayiba wenyine. Umugingano, mwana naturaburije, araturaburije, ngiye gutereta wenyine cyane. Kumbe barakwereka kagakobwa keza bakita Devika, gashasha kaje mu kigo bita Queen's College. Uyu yari mu nzira agenda n'imodoka, yabonye icyuki. Yewe ga yega, mwamanye rifuti itera inda. Nundakarire, imodoka y'ishuri yansize, bagiye kare, nagize ikibazo, wampaye lifuti. None se kare njye mukire w'inahangwe, nongwe lifuti. Arifuti umwana wo mu gikoma cyavuka, ubundi ni njye musore inaha, abandi barabeshya, abandi ni ibyombo byose, bameze nka Dabo kwa Bobo. Nitwa Devika. Nanjye nitwa Sanjay Baranzi. Na wiga muri Rajputi? Oya, niga muri Xavier. Dore ngara mubeshya ngo yiga mu kigo cy'abakire cyitwa Xavier. Yabeshye umukobwa ko yiga muri Xavier. Biri bya bintu byo kwirarira. Kumbe uyu musore ari hakuno ni Shinkal. Shinkal afitanye gahunda na kagakobwa ka Devika. Kumbe bisi yagombaga kuzana Devika, yamusize Devika yasabye lifti. Imite Shinka, turakwemera inaha. Uranshaka? Ese undi nari ntegereje yavuze, udahari igiti n'ikimugwiriye izire ngo ukoremo akazi. Urakoze kuma lifti. Devika. Es garden garden. Waretse? Alo, chalo. Nka gusohokana nka kugurira gakawa. Uzakangurira ubutaha umuntu tugiye guhura, umukobwa ajya kwiruka agiye guhura na Shinkari. Nika gakobwa gashasha. Abafite imwe barije bihiye. Umukobwa yaje hakuri no asanga abakobwa bagenzi be biganaho babazanye gukina. Sherereka njye kumureba mu gashyamba, buriya ni hari. Ewane kicyukika nyirye inyomeko. Naganchika. Akurikira icyuki. Yiga mu kigo cy'abakene, yatiye akamodoka arumva ari byose kuko yatiye imodoka. Bakobwa bina abahungu bamenye ko mukunda imodoka, wagira ngo mwonseresa mwonse sanse. Yasanze umusore yaraje kureba ari kumwe n'undi mu. Uwo yaraje kureba Shinkari, yasanze ari gutereta undi mukobwa. Shinkari ni umuhesi, udahara yita afata undi. Mbega umuhungu w'umuhesi ameze nka Nshuti Joseph. Uyu nawe namufutanye igihanga, ni wari warambeshya cawo. Uyu nawe arabibona. Reka ngende, uriya niwe mushyashya uri kuri topu. Uru ruvayo ruhita ruza hakuri ino modoka. Ndabibonye umukobwa asanzwe yari agiye kureba ari kumuca inyuma. Reka nigire nkaho nta cyabaye. Tun tun tun. Hi. Bite? Oh, hi. Bite. Nanike banu kuke. Wigeze kumbwira ngo tugende ngurira gakawa? Yes, coming. Eh, harya nabivuze. Ah, tugende nka kugurira. None se k'ibintu biriho. Ruriyemera. Nurwo mu bakene. Devika! Devika witsiga. Runo rwo rubanza guparika mu rumwemereho. Ariko hari aha ko hari agahungu ndi kubona kari guhamagara kiruka nk'agasazi. Vura si wari guhamagara. Devika banza nyumve, kari agahungu siwe gashaka. Ariyemera, yigize nkaho byose ari byose. Twari imodoka akanye twara se umukanda ko twawukoreye. Tutawuguze. Umujinga mwana amaze kwigira umunyabwenge. Twibona imodoka adute mu nzira, mana umusaza na Rafati ari kumwe nande na Raki. Ntabwo nabyihanganira, abacaho. Abasa, urebe. Munyinire diro, munyine. Muraho mubyeyi. Nyakubaha. Muraho baturage bina. Nta muntu utekuzi nyakubahwa. Uri inka nyagasani muri iki giturage cyacu. Turakwemera cyane. Mufite ikibiriti, mucanire sheri wanjye. Sasa yaje afarika kubasinzi bene data. Buriya barara rero bafite ukuntu buzuzanya bagakinira na diro. Yaraje afarika kubarara bagenzi be, abarara n'abasoko mukina. Umukire w'inaha, turakuzi, turakwemera. Mubyeyi w'inaha. N'abasinzi baraziranye. Ntabwo nari mbazi n'ubwami. Yes. Aka karima nabahaye kameze gate?
Numvishimwe ko ari akarima ni kari gutanga umusaruro. Bose rwose imvura ntiri kugwa neza. Nta mafaranga dufite, ubukene amufata amafaranga, ayaha abasinzi murayansubiza ariko mu kanya ku mutima. Mbega umusoro ufite amafaranga duhuye, mufata utwo dufaranga. Murakoze murakumba ayo mafaranga muhaye naya Verisuma yari kuverisa se. Ikigoryi tugikoreye umuti. Jambara hari na bonfisi cyangwa yahita avuga ngo turamu. Je, iryo ni ryo jambo rya soza, je gusa. Tumukoreye umuti je, ni ryo rya soza. Ya masidesi yanjye yakize yaje guparika kwara. Papa wariye benzi yanjye ni gute itarakira yaje guparika kuri rya garaje ry'abakobwa baziranye. Kugira yemere ku mukobwa. Kuva hari igisambo cy'ibyo imodoka yacu yenda gusa nk'iyo. Nayo yasaga icyatsi. Oh my god, oh my god. Yagasana inyengasa. Igihugu cyacu kimaze kuba iki? Ahitura. Devika nanga ibisambo yaje kwiyemera yaje kwa Adeline kugira ngo Adeline amukine ko afite na kandi none se ufite na benzi waje gukoresha se nkubeshye umuginga ari gutereta yitwaje akamodoka na mutisha arangije sokana umwana hehe iwabo grand friend ntundaburize ntago nkuraburize ntundaburize asokana icyuki muri mu gakantine k'iwabo hano hantu nubwo haciriritse ari hatari kubagira ako kunywa karyoha Icarana hano bwaciriritse kumbe ni iwabo ntabwo iri kumujyana ahantu batamuzi uko bari kumwishyuza Garampfu ntundaburize fatameni fatameni ninje mukire wina servasiyo serviette ngo ino hano hamagara serviette Garampfu rere yanga kumuraburiza zano dukombe tubiri twikawa umva some pastries with french fries umukobwa yatumye nkugiye gufungura restaurant unzanire inkoko unzanire ifi unzanire dendo arabakobwa ujyana ahantu wabasohokanye bagatumiza ukagira ngo inzara yose bagiriye I Kigali bazikariwe ugiye kuyibamara ugasanga usonyoka ifi dendo ipusi ibintu byose agatuma akagira n'atuma kirida hari umukobwa musohokana ukagira isona agatumiza icyo kuri uko avuga tuyu mukobwa inzara yagiriye I Kigali azi ko yahuye na Messi ugiye kuyimumara Mva Dore bya bigoryi wahaye amafaranga kare kumbe ni ibigoryi bigenze ibyo byibikene nka we mwambwe mwindaburize nabyo biravuga ati reka tumukore makaza ajya yanga kugura byeri yo turi twenyine azigura iyo hari ibyuki ameze nka kreti kreti no gura byeri yo hari ibyuki garamfuri ya amafaranga wari waduhaye inzarira twishe bayise bayatwibagura akantu ingo biri mu bino bigoryi nabyo mu biserifu ikigoryi kiri gusa ari amafaranga n'indu yishyura urakoze nyakubaho ibigoryi byaje kumukuramo akazi serviette zana icyo kunywana ari cicika moko arabyimba ariko davika wajana ngo dusangire ikawa cyangwa hari umuntu washaka gutera ishyari ngo utuma fuha umurakazi none se shinkaru uramuzi Yego. Ari yibiga haje cyane cyane Sydney point blast. Uyu munsi yakwise Sydney namwumvaga. Kal mere malo pe Shekhar ko. Ejo ayise. Numvise Shankar ari kukuvuga akubwira inshuti ze. Nari cyako parane ko. Yaravuze ngo kamurana bimurana ari cha byamutwaye giye kugira ngo abagereho. Ngo ariko kawe ko kadefika ngo ni iminota mike akaba yamaze gukora akazi akagukora amakazi. Arabeshye. Atangira kumuteranya. Acha. Bica none se yiga muri Queen's College. None se uwo kamurana bimura we nabahe? Bica mirana bimura bigaga muri Sitaramu College ariko ntibakihiga kubera iki barabeshwa abo bakobwa Shinkari yarababeshyuriye wari uri kugutereta uzi ibintu yabakoreye bimbwire uzi ibintu Shinkari yabakoreye nibyo yari ari gupanga kugukorera bano barareba abo bakobwa yabagize atya nyagasani we arangije inda arayihakana avuga ko mu muryango we wabona sekuru atateraga inda yabateye inda abakobwa babwenga izo nda zifasha arababwira ati na sekuru ntiyateraga inda ngo na se ntiyateraga inda Shinkari nubwo buryo akoramo nawe yashaka kugutera inda kandi ni boyiro urabizi umuginga ngomba kumwihoreraho gute urafasha kwihorera yego fasha natwe tujye kwihorera kuri Shinkari mbega ikigoryi Wese nzaguhamagare kuri nimero yo kuki cya kigo wambwiye cy'abakire cyitwa Xavier yego Oya kuri kiriya kigo hariya ibigoryi byinshi twitiranwa Uzamumagare kuri 0202 amuha nimero y'iwabo Sawa sawa kanguherekeza Anatana abafite umva fakture tunywereye muyishyire muri kaga kayi kanjye muzakazane tubishyure Kumbe na Anatana abafite
Garam frera fai. Aia. Ishu gonya kara kihanze. Afati wa amgawe sohoka. Yeri aje guterita. Tugaruke muri cyaje ku Queen's College. Shekhar se mil ke baat khudar gayi. Jab pit aisa ho jayega na. Kya kya kuvak kya ho raha Shankar ka sige ka jinda Queen's College. Shekhar sach mein sahab hai. Nimba Shankar ka mizhe. Ibyo bamuvuzeho. Ese Sanju uvuga no wawe uri kugutereta. Sanju? Roxana? Roxana uzi Sanju? Eto Sheikh se badala nikiriye. Tugiye gufatanya twabaye inshuti kugira ngo twihorere kuri Shankar. Kandi we? Ni Sanju ntawari we? Tubine. Ntawari we? Jola kamatski etiri. Ibaza umuhungu uhura nabagenzi bakabaha amafaranga 200 ariko babakene. Sanju twamukuye ibyinyo duhaye desanje yamaye jana mwabigorye mwenda yisubije man irindi gutereta mwankoreye umuti ana ya papa ndayamusubiza ibaze yo tubwira defiko kuri mugiye kandi dotikani mugiye bashega ne balagara soleria ora mukobwa sinashaka kuba incuti nawe ariko ubwo ashaka kwiyora kuri Shankar turaza kubikora turihorera barakwereka ratani wa mukobwa akunda agiye kubona ura mukobwa akunda ataye agapapuro yarabibona namukuru arebona ko umukobwa akunda ataye agapapuro yarabibona ko ataye agapapuro uyaragatora agakenyereraho garamfure umukobwa akunda ataye agapapuro ndagatoye tete fura ko agapapuro sharataye bazana amasana abiri ya samosa agapapuro ataye kureba agapapuro kariho ubusa garamfurere kabonye ntora agapapuro kashiriwe wahita mutuburira n'ururara ruzana agapapuro sheri wa mukuru wataye ruza kukandikaho ruhindura umukono sheri wanjye ratani rwigira nk'aho ruriya mukobwa rwandikira ratani ratani dore ngarataha petit frère nabonye atoragura agapapuro sheri wanjye yataye wabona sheri yari yanzirikanye yanda nyandikiye akantu yasanze iri kuri giminiki musaba imeze bite vip niga garam frère bashaka kuri urugero rwiza kihagararaho karipana nkunda yataye karipana yataye agapapuro kuki utakamushubije nabonye izina ryawe izina ryanjye karo wari bonye karaga papuro kugira ngo nkaguheshere wawe yataye urama amafaranga 20 cyangwa 10 nkugabanyiriza nta natano nago sawa nyine byihore nabonye izina ryawe gusa ryakwandikiye yigende ruco umva petit frère ni garamfu aga papuro bwo hari izina ryanjye ra mukobwa rero fata icumu pfushe cumi reka mfushe ariko rifate nk'impano ya divari ntugire ngo n'agapapuro nashakaga gahenda agapapuro sheri wawe yakwandikiye fata shana arisubira gasome wabona arimo ubutumwa bwawe bwihutirwa garamfurira bayigeze nk'aho ashaka kwerekana ko akundura uriya mukobwa ahita ufata agapapuro wenge cya petit frère kigiye sheri wanjye ratani ni rwa petit frère rwabyanditse sinzi ibiri kumbaho muri iyi minsi buri munsi ndakurota iyo ndyamye uyu niwe wabyanditse uyu munsi nijoro hari ikirori cya divari abahungu n'abakobwa baraza kuba bahuriye mu gasantere ndaza kuza mfite akarabyo k'iroza nawe nuza ugafite ndaza kumenya ko nawe nkunda nk'uko ngukunda ukwandikiye ni karipa no gukunda yewe ga yewe ga yewe kumere rwa petit frère rwabyanditse garam frère no arishima ati sheri yanyandikiye rwicinye cyane injoro ni ikirori ni iminsi mikuru bagira iminsi mikuru usanga bafite divari yagiye kubona abona kagakobwa bita karipana mva mwana muto uriya mukobwa ubona karipana genda umuhe kano kandi kumubwire ngo ni mukuru wanjye ratanu kamuhaye wari guteranya impande zombi karipana dore urwandiko ratanu aguhaye akoherereje ni mukuru ni rwa Sanju rwabanditse sheri wanjye karipana sinzi ibyambayeho mu iyi minsi buri munsi ndakurota uyu munsi uraza kuza ari bubere ikirori nuza kuza ufite akarabyo k'iroza ndaza kumenya ko nawe nkunda nk'uko ngukunda yewe ga rwabateranije nta n'umwe wandikiye undi rwarabateranije buri umwe amenya ko undi yandikiye undi reka mfite akarabyo k'iroza aratana aze kubona ko mukunda aho ngoza umuti damu je n'isoza ubundi tu niko jamara avuga n'umupagasi we dabo ibyombo byase ntegera mbimare kajyase abahungu binaha basereye abakobwa muri Queen's College kandi abakobwa muri Queen's College ntabwo bajya bareba abahungu bacu baca amazi abahungu bameze kimwe uberetse ko bakunda bakwiyemeraho ariko iyo wikomeje nabo bakwirukaho ako ni akantu abakobwa bavumbuye
umva nimba mubipinga mujye mwikomeza ku bahungu murebe bazajya bahita babirika ko babirukaho yari kumwe intore niga akaba kibye funga umunwa turagura turaheba eh babasa abana makuru afite akarabye kiraseka nicyo cyabikoze cyamukoreye umuti ni je nyine tu ni isoza ijambo yewe ga yewe reka tubare nyuzuri garampfuwe gara kufite akarabyo kiroza reka tureba aragahisha ufite akarabyo kiroza afite akarabyo kiroza wereba usuko na karipano afite akarabyo kiroza bisobanuye icyo ubwo kandi nicyo cyabateranije buri umwe azi ko undi yandikiye undi nagukoreye umuti kwaje ngiye guhamagara Anjali aze hano ngiye guhamagara Adeline tumubaze Adeline fayo hano wijayo mwangire abahungu iberetse kubemera baraguca amazi aranga Anjali fayo hano mwiryeho mwiryeho wenda kwiyamye chao ndanze baramusebye barandaburije Anjali akicara kwigira umunyabwenge fayo hano karashika mwiryeho hagarara ntujyeyo uranze nawe fayo hano wanuma we iki mwiryeho avayo n'umujinya guki aramunaga munsi yabaye ikirori ni mu gakaritsiye bimeze bite nakubwiye bakese kwa kundi George Tawohi skandali ndetse aracyari
Garamfu na gukoreye umuntu umukobwa ya Jano. Sanju bahut der tak mere paas baitha raha. Jaise ki kuch kehna cha raha. Main socha. Sanju rishoro bwandu bw'abandi bari bagiye gumya ruhande rwanje meze nk'aho yari afite icyo afishe ko ashaka kumbwira. Ariko nacyo yavuze. Nika akubwa ka Adeline gakunda Sanju. Ese. Gute nabigusobanurira. Gakunda Sanju nubwo aragashutike ka hafi. Kaderine bgaracheye meri basuno Devika bano ni Devika ndagira ngo unyumve ntawo mure no mukobwa bitari cha barambeshyira narindi kumubeshya muri yoshye what kuko beshika murana bimura kucyumamagaye bundi Devika batunse reka basi dure turi twenyine tuganire dure nkuko wena kamurana bimura kamurana bimura n'abantu batabaho cyashye gori gicara mubeshye ngo n'abantu yateye inda za danje nyine zitikoraho aha sawa reka dure kuri Mari Road hari umuhanda uhari hari giti gihari tugihurire munsi tuhurire saa 11 munsi icyo giti so sibile sawa sawa uyu mukobwa yarakariye iki kigo ryasuko cyamuciye inyuma aita kuri telefone ugiye guhamagara ndicicika ugiye guhamagara umuntu uhumura ninde ameze nka roki 202 ini kabiri 02 202 kabiri 02 sanje kolege idaba wewe sa avayo usana telefone sanje allo yini sanju Devika yego aha bite Devika mbwira Shinkari twanyiga undo gura saa 11 yuke bapanze ko bagomba kwihorera kuri Shinkari kumera beshye umukobwa we none duhure saa 10 tubugambanire ahantu tujye guhurira sawa lambi rasi ah nzano mugozi tuzane n'indobe byiri bagiye kujya kugambana cha Shinkari cha niki narasik naribi yige barato okay sawa ndaza kuwa mari Karamf ubundi twe turya neza wo kurya nabi twaburara ariko iki kigoryi niko rwamwimera umubwira sase ari kureba gakufi bitese yibinjara bari bikindi kureka gakufi no mukobwa wo ufite garage ni keza kagura ibihumbi 200 nzaya gwanza akakugurira sheri mva ngubwire rero nzaya kugurira kara gakufi wa nije ya modoka ya mukire bita tapari uyu munsi ndwana rimwe musubize kibugari nayo ngipasuje umva imodoka yimenda aza kuyitwara nyigishire tapari nze no kongera nyimukuru nyikugarurire none se tapari biragenda gute nayigumana umva tapari imodoka nayigumana ndayikuga wenda bidayigarura uriya mukobwa kimubeshya DC Adeline Adeline iyo kimukeneye imodoka mu igaraje ry'iwabo igaraje ryuzuye imodoka buriya bakanisha ibintu umva yaje kugura amase umva ari amase agishyushye yazana tarahora nayo tuyatware nimba ari amase yo gukora iki yaje kugura amase yuzuye indobo ebyiri hakurino hari igiti neza igiti kirimo indabyo z'umuhondo aziritsemo amase umugozi uziritse ku ndobo umanuka ukaza hakurino we ni wa mukobwa umva biriya bigoryi rero byaguhehese bimeze nka nshuti Joseph bikakubeshya bikagutendeka tubimeneha amase tubimeneha amase ni nge nyanga mugayina na mudugu daranze karinge mfura yina none niwe mise kigoroye ni nge byose tangira kunyiyitirira kandi we nibyombo byose karashikira reba tumumeneha amase amazira ntoki yashekera mari nge mu ndari no kuri nge tu Shinkari ubundi kuki tuzanye uje guterito yonze gutegereza umukobwa munsi yiti ndumwe abantu bari kubona ko ndi idaje ndumureze baramutegereza bahagarara munsi y'amase umukobwa arashaka kwirira kuri umusore kuri umusore yaramuhehesa aramubeshya amutendikira abandi bakobwa yatangira guhumurirwa ibintu binuka iki nta muntu uko mwumva hari ubabwiye ko ari kuribwa mu nda mwana warwaye inzoka Nuri guhumeka nabi. Ya. Ah, gayewe. Umujinga tuki. Ari twaile ya. Eko. Mane mujinga urwaye munda baricara. Kora kazi. Uyu nawe abamina amazirano ki? Bari kwihora abamina amazirano ki ni ndwanyi n'abana bo mubakire. Mukobwa arasebura mbega sheri wanjye akora umuti. Uyu nawe abakobwa baramushuka mena abantu babanda masa. Ewana. Shari twagiye twagiye ngo namukamodoka nigure kumbe nako yati ngo namukamodoka nigure
Reba kurikiriye. Bano barakurikira. Ngabari ya uriya ni Defika. Ari kumwe n'undi muntu. Babonye Defika yiruka. Uriya muntu bari kumwe nago tumubarira. Bisora tangira imodoka. Bisora ramukurikira kuri moto. Katururi. Baramwomeka. Baramwomeka. Katururi. Baramwomeka. Baramwomeka. Sore bamukurikije shari umva yipirimi nago nayitoyi. Ntarubwo nayiguze ndi byose. Ngende yemera kumukobwa. Katururi. Nakubwiye umusore yabishye umukobwa kare umwana wo mubakire ko afite amamodoka menshi ko yiga mu kigo bita Zavie cy'abakire kumba umusore ni umukene. Byabinda abasore mugenda mukigira ibyo mutari byo mukabeshya abakobwa babandi. Kandi bari ikintu gikubitisha kwereka umukobwa ko ufite amafaranga nayo ufite. Naye mushiduka yakonsomye ibyo utari bushobore kwishyura. Mwabigorje ndamuza kwangiza isoko ryacu. Sore yikirinye kugera hano inka ziri mu muhanda. Mu buhinde biracyari yo baragirira mu muhanda ntago wabibona ni mu kiraro. Sora zinga imodoka shari kuri kumbona. Nakubonye. Imodoka arayizinga. Parika nabi. Bakurikiye. Bakurikiye umusore. Ari mu kamodoka yatiye. Ari kwemeza icyuca cyereke kari byose. Ari umuhanzi uyitwe. Imodoka yizana muri kuri rwa rugo rwa mukire nyine imodoka umujinga raducitse. Yazanye imodoka mu rugo rw'umukire witwa Tapari. Wibuke Tapari niwe nyiri imodoka. Yegunzanye hano ni hiwacu. Inzu ni yawe. None se ubwo ari ya papa ngiye ugira ngo si yanjye hano ni hiwacu. Yegasane. Reka ngende mbwire papa ko ngiye kugusohokana musaba uruhushya. Mu rugo barakanira rero kurya ubona ari no mu bakire kiramubeshya. Yewe ga mbega inzu abamuswa wagira ngo ni nk'imwe ya Rocky. Sere kugera hano uru rugo nta rubwa ruzi areba ibyabaye muri uru rugo. Areba nyiri iyi modoka azanye bayikoreye yujuje miliyoni 200. Miliyoni nangahe ntago ndebye neza. Kwakunda bakire tugira gutyo ugasanga nimba wujuje miliyari watumiye abantu kugira ngo baze muserebure ko wayujuje. Mbega umusore dukunda n'ukuntu acisha make se ntago narinzi ko waba ari mu gikoma cya avoka. Karabwanuka yewe ga mbega umuhungu w'umukire bakunda inote byo turabizi. Ese mbabeshye bakunda mbega umukire afite inganda niwe Tapari. Umusore dore ngarabeshye umukobwa ngo wabo ni mu bakire kandi ari mu bakene. Ubundi umuntu ugikora ibi bintu nimba uri kureba iyi filimu ukibeshya wigira utari ukabeshya abantu iwacu ni mu ngaga n'ubuvuga. Naho kugira buriya ngo umuntu agukundira icyo utari cyo yakwangira icyo uri cyo uko biba bimeze. Yasanze abakire bari kuganira. Nyakubana nari nkuzaniye imodoka yawe ivuye mu igaraje. Imfunguzo z'abapagasi banjye ariko moteri ntago irakira neza nimba nayisubizayo sinzi. Imodoka yanjye imaranye iminsi icumi urambwira ngo uyizanye moteri ntirakira. Wibuke yizanye batarayikora. Commissioner wa polisi abaturage tubonye ni ibisambo batwara imodoka mu igaraje bakayigumana sinzi ibyo bayikoresha. Umukobwa kureba abona wa musore Sanju bari kumutuka. Ese papa we kari kumutuka buriya disi wabona ari bimwe bya papa n'umwana wabona ari kumutuka. Umukobwa ahita ajya no hirya kugira ngo umusore adaseba wa gisambo. Abantu nkamwe nzi uburyo bakoraho. Fata imfunguzo tuzajyana muri indi garaje usore ino nzererezi. Sohoka wambobowe. Baramusohora. Mukobwa ari hano aza yarakaye cyane n'umurara. Sanje inzu yanyu ni nziza. Ararakara ndabizi. Papa we yakurakariye se ibisaza by'iminsi se ubizi bafiye. Yandakariye ngo natinze kuza mu kirori cy'abandi bakire n'abo muri famiye. Nanjye mbese ndakara mujugunyira imfunguzo z'imodoka ndamubwira ngo twara akamodoka kawe tugende ngutegere taxi. Umusore n'umurara ngo papa mbwiye nabi mbite ndakara mujugunyira imfunguzo z'imodoka ye twigendere ngutegere na taxi sheri. Kiriya gisaza tuzarebaho bizaherera. Ariko sheri umunsi nzaba ndafite ubutunzi uzankunda. Defika ubu butunzi ubona n'izi nzu mfite umunsi nzaba ntabifite. Ese uzankunda? Yego. Nk'iki? Nako tubireke. Sanje icyo ushaka kuvuga nacyumvishe. Basi nanjye reka ngire icyo nkubwira. Ngaho mbwira.
Umva. Chabai kamse pehli baar mili thi. Gambere mura nawe. Kono. Ntago nari nzi uriwe ntago nari nzi kiwanyu muri abakire. Tumara intezar tha. Byari meze ngo nari ngutegereje. Sanje ntago nitaye ku mafaranga iwanyu bafite cyako muri abakire. Totomeli bahiro kicho aje. Niyo waba nta mafaranga ufite ahazaza nge nzakomeza ngukunde ngufate nkuko ngufata. Ndetse reka nguhe n'impeta ya zahabu uyu mukobwa no mu bakire wahaye impeta ya zahabu n'umusinzi aragenda yigurane bamuhemo ngufu cyangwa bamuhemo inzoga yitwa cunda umuntu. We niyo wanyi bagirwa nge sinzakwibagirwa. Ewe aha. Mukobwa bigaragara ko afite umutima mwiza disa atamukurikiye amafaranga. Kige. Uyu mukuru aba yaje kwikoreshereza akagare ni ratani baraturanye. Agenda yinywera kantu mu rugo hafo. Umusa mamazi, mamazi nakoze umuti ndi kumwe na misi wisi. Garampfu. Mwabotiaga. Umva ndi kumuriro w'urukundo urukundo ruri kunemberamo. Ah, yewe ga yewe giurja nezi ya wihaye warihaye we. Umva, asoma ya meta ya mamuhaye. Wawo, tukibwa ubundi dukora umuti. Dufite farumasi. Iyi ni zahabu, nyine ni zahabu. Oye kisike kampe hato ne. Garatse dilbi. Hari umuntu wampaye impeta, intoki ze ziri gutitira umutima we utari hamwe. Yitwa Devika. Kani yitwa Devika. Turibora. Urareshya Devika nago yagwe meta. None se mwesh. Mwesh. Tomberega. Uvandi. Bandakyane. Yeah. Yeye nubwo yende ubona wakoze ba uri umusore. Abasore nkamwe bo muri model twigana nago mwanyumva. Ariko ngiye nkora kazi ubundi yo duterese nibatereta. Uje badura. Umukobwa aza kubumviriza. None se umukobwa aramubwira ko mukundo ya nago ndamubwira. Kera mushilote. Ya? Foi mushilote. Mukobwa yaje kumviriza atinze. Ese wafata umwanzuro yego. Genage. Uraza kumubwira ngo iki? Umva uwo mukobwa ni dura ndaza kumufata mu ntoki. Arakomeye akagaragara. Nindangiza muri mu maso uyagira ngo niwe bari kuvuga. Buriya singe ari buze kubibwira. Gore. Ataragira itabona abasa arafa. Tujye kugenda amagurira kana abasa mbabwira ibyambaye ona cyacyuye. Soreto gen. Ese kalaga tuchera. Ahagike umva igare rya waretse nkazarikoresha nta kibazo nzaza ejo. Okay, bye. Mukobwa Adeline. Ah, Adeli. Ah, Adeli. Acha? Ah, yabek. Narindi mu nzira nje gukoreba koko yingwe no yicare hano. Gakobwa ka Gakobwa gakunda uyu musore, gusa umusore ntaga ajya kitaho ntaga kiteza. Bo bari no rapasi laba. Imodoka yawe ntago nayigaruye. Mujye tere si barata. Narimbize. Karamureba ni Kaderine usare naga gakunda Aderi hari cyo cyaho kukubwira ni ntago gisanzwe ngaho mbwira amufata akaboko cyabonye neza kesekaho sinzi ko nabikubwira cyasojuki keje n'asanjye kugira ushora ko wakwibaza wenda ngusanje nahindutse ntago uri munseke ni nkubwira ntago nguseka amufata mu kiganza ngakumwe vuga ngo umukobwa azambwira kamukunda. Angelique. Angelique. Adere ukuntu bimeze. Anjali. Aderi. Papa vayi. Ngwino ungaburire warwana we n'indyamire. Uraho urasamye. Uri kumwe n'ubuhungu. Natamubwira. Komeza umbwire Sanju. Urugiye kumbwira iki? Oya, ntari binzakubwira ejo turi na twenyine. Sibye bye. Amuha n'akabizo kuhita amasasu umusore afata uyu mukobwa nk'inshuti isanzwe umukobwa akunda uyu musore. Yabonye Sanje ari kwiruka byina agira ngo Sanje aramukunda. Sanje amufata nk'inshuti gusa ubwo afite umwana wo mu bakire yakunze. Gusa yamukunza mutereta mubeshya. Ujye gutereta wigaragaza uko utari ni bibi. Buri muntu ntazagukundira uko utari ahubwo azakwangira ukuri. Iyo ni inama mbabagiriye. Mwabwa namwe mujya gutereta mwigize uko mutari musohokana abakobwa mubamenera mu facture mudafite. Mirutsa kujya hano ngiye kunywa fanta ngiye kubona mbona amuzaraje n'ubukobwa nka butatu. Nta nubwo tuziranye simuzi wambabare kuri ya mwana nasohokanye. Amafaranga cirio yakonsumye byinshi. Ngo hangayese. Pasamiri. Nyine ndamwumva nyine ndayamuha. Ariko birantaga risawa umusore yiyeretse uriya mukobwa kari umukire. Nimba yeretse umukobwa kari umukire umukobwa nawe ubwo aramukonsoma nk'ari umukire. Ah. Kambe nkwa kumazi.
ndaje mukanya iracyari George Itawo Iskandari umusore akomeje kubisha umwana wo mubakira mwereka ko ari umukire wa danje ngo papa yitwa Tapari Tapari ni umukire nge nahabazi Sarafite uwo bari gutekereza kumena mukuru we hakuni no muri karitsiye afite icyuke kitwa Karipana hakuni no buri kanya bareba ya meta bampaye fiancée imeta uzayigumane nk'urwibutso we niyo wanyibagirwa hazaza ngiye sinzakwibagirwa yewana Sanju yego papa Mwanawa fata ya 50 ugende uyabitse papa sigye amafaranga ajye kuyabitsa Sasa uya ja kunino Urareba iki Adeli Hano abagaga kufi keza ariko nagari nakagurishije Wa mwana waramurari witwa Sanju yakaguze Oh God Nyagasani iki Sanju yasaze Hano araga kufi gahenze mubwira ko nagakunze Karahenze cyane Sanju buriya ni njyewe yakaguriye kuko namubwiye ko nagakunze akambwira ko azakangurira wabona natani Sanju ari hehe wabona yanguriye ka gakufe kari kamaritse hano Uyaje rukanka ho bamurangiye Sanju ari ngo nahantu bo wicaye kabone izuba rirenga Yaje kureba Sanju amubwira ati Sanju na mpamvu yo kungurira gakufe gahenze gasubizeyo Uje na Adeline Kureba Sanju Kujerano yasanze Sanju ari mu kasi kose Iwana Uyu yarazi ko Sanju amukunda kumbe Sanju ari mu kazi Sanju amukeneyeho serivisi z'amamodoka Kumba ni n'amamodoka nakaga kufi yarazi ko bamuguriye kumbe yakaguriye karashika Nyanyanya
ahuma munwa ko Sanja nkunda kumbe Sanja ari mu kaskos akuno barakwereka amarushanwa y'igari yarongiye araba barakwereka rano model school rasa nk'ari iri imbere na Djibouti iri inyuma katurore papa ari gufana dore none ngo ratana ratsinda irushanwa ratana ari imbere arayoboye ndetse ari imbere igari ryamucikiyeho yarotaga yabaye uwa mbere yarazindutse ewana kajye muri sport Sanju goro rwararanye n'imyenda rwo nta mwanya rwo ufite ubuzo rwasinze Sanju shona tujye muri sport ndeka ariko tujye muri sport urana uniform ruza rwasinze rwa rumona rwo rwa Sanju api nakora makoda nge sport se sinzapfe kombe mukuru nawe yavuye muri sport harahaca mukuru yavuye muri sport aranagyura abandi bari he kurabona bagenzi baciye munsi babavunye muri sport Sanju nawe ari hano se umva Sanju bigeze muri bino bintu araruhuka cyane araryama yubaho uburiri iyo rino riba ririshanwa ni kuba natsinze umva n'ubushize wari gutsinda nuko Sanju Shinkari yakwitambikaga umva nubwo abantu bose batabyizera cyangwa se batabibona ariko ngiye mbona rero wenyine watsinda Shinkari umukobwa w'umuntu icyizere cyane ku buryo yatsindwa cyane cyane papa wanjye papa wanjye akomeza kwifuza ko anarota ko natsinda Shinkari arashaka kungurira akagare yakuye mu Butaliyani kagura 20,000 by'amarupi n'amafaranga menshi utagira ngo niyayandi ugenda ugasindira ukaza utanasinze papa agiye kungurira igare rishya mfite ubwoba ko nintsindwa umutima we ushobora no kuzamufata bitewe n'ibintu azaba yankoreye sheri bakiriho dore babana buburira Djibouti bari mu Shinkari baparitse hano uyu ari mu marove rove yewe biramuseka shakomerezaho rwose komerezaho iyi myitozo irimo rwose komerezaho ewana na Tour de France uzayitwara komerezaho rwose birasa nkaho uzatsinda byaramushinyaguriye birababara birabigoryi Sanju mwiyi minsi ahura nanjye gake aharanyibuka ruka akeneye imodoka ngo azayintire ni wa mukobwa we bafite igaraje Sanju birambabaza ariko nta kintu nta gukorera Sanju yakomeje kugenda atira imodoka uriya mukobwa na Adeline akajya kuziteretesha mu kugumva bura rero natwe ntukagire ngo mankubeshe bura natwe iwacu mu gitondo haba igikoma cyavuka n'umukobwa sasa bano bari hano hey diga we ture defik kane kuri ninde bari kumwe bagiye kubona wabona sura sigaye hinduranya mu modoka iriya siyambwa yiga muri model school mu kigo cy'abatindi dore uwo bita imbwa ari hano yewe hano ubundi iyo duterese ni baterete bumparika imbere we iki diga we landeho Defika uramuzi Queen's College ki hai hamare yiga muri Queen's College ari ku rwego rwacu ntago muri ku rwego rumwe Hima kese wese dosika Gutu umuntu nawe wiga mu kigo cy'abatindi model wa binshuti Hey uri papa wa Defika mbere yo kumumbaza we cunganwa n'ururimi rwawe ubabwira nibandi na muntu atinya ntago waza umubwira ngo iwanyu ni mubakire ubundi nta nimbwe ibigomba kwiyemera ngo iwacu ni mubakire gute se ayo mafaranga na yaso nagarayawe nayo wakoreye nanjye nkuko nayakoreye iwacu ni mubakene hari byo mu gifaransa baca umugani ngo umwana utwara imodoka yaguriwe na se nta jambo bafite imbere y'abana biguriye amagare yabo mugere ni umurarazi kurwana nubwo bahora muri gym bakora siporo amaje yakubitwa neza ngiye mfite tekinike z'imihanda tekinike z'imihanda njye ndi niga ndi gangista baragikubita bagikubita ritabi bahora muri siporo abizi mwana ivi akana kabonye muri hongo baka kiramutimbura kiramutimbura baragite
cyane ni kirara cyizi kurwana ko cyaje gutabara nururara ukubita abantu birirwa muri gym kubera technique z'imihanda nge ndi niga bigenze bite ari gushuka umwana uturuka mu ryango wiyubashye we mukobwa Devika numwana uga muri Queen's College ni inshuti y'umuryango wacu coach nawe ni ikigoryi nkabo coach avayo ichisichis coach yitwa no stress natanga kayo buno urabona uhagaze wemye naho ariko abahungu banje yo ntaba bakuvuna nyimbavu ari kuburyamye hasone no stress wabwira numurara vuna mbambavuna guye mwana niga ko nururara na murutinye rwarwana be nimba rumwe cyuye kingagi nimba rumwe amazi yitorosho ni wamenye ibintu rumwe sanje ubigeze gute nimwe mu mushuka ahagire cyaraturyaha Grand Frère nuka jyo nyinjirira mu madosiye dosiye zanye nzu kuntu nzikemura uzidupfi kinkawe rucaho ruri yemera shaho takare ku mukobwa ngiye nkundana n'umusoro utikoraho yaje kumuna bite bite ufite ikintu cy'ingenzi cyo kubwira umva ngiye muri repetition ku cyumweru hazaba irushanwa ryo kubyina ngiye nzaririmbana nawe muri Djibouti umva Ari cyo cyakubwira kirekeranye n'ubuzima bwanjye menye shaka kumubwira ko ari uwo mu bakene noneho Devika vayo tugende tujye muri repetition Acha ndagiye reka tuzahure muri repetition nako mwirushanwa ryo kubyina none se suzaba uhagarariye cya kigo kiwanyu bita Xavier inzaba ngihagarariye niwe mbwiye kuri umusani inzaba ndi umusani barakwereka Inter College Aya ni amarushanwa yo kubyina yahuje ibigo byose byo muri kano gace muri kano karere abo muri Xavier Murao Xavier niwe batangiye bafatanije nabo muri Sentane baje kuri stage Sheri wanjye yiga muri kiriya kigo kiri kuririmba ngo ino mukwere kuzi furo afite ararapa nibarapa rapa nka Mirabyo de Warren aza kumwereka cyangwa kane kane na Roni Mbe kureba Musore na uri muhano Iki kigo nacyo ni icy'abana bakire cyitwa Xavier Musore na ukirimo Urese sheri wawe ari Nta uri mu sinzi impamvu ataririmbye kandi afite imirongo Hajya amafuro Kumba baje kuririmba n'abandi The Inter College Dance Competition Ni amarushanwa yo kuririmba Bimeze bite umusore yabeshye ko yiga muri iki kigo cy'abakire Kandi umusore ni umuhanzi wo mu kigo cy'abatindi Nubwo atazi iby'amagare no kwiruka Ariko iyo bigeze mu byo kuririmba nawe nyine niho yigaragariza agaragariza talent Itarano Ikigo yabeshye Shiri wanjye ariko kuki ataririmbye cyangwa yarwaye Cyangwa se ari mu bafana umukobwa yareba no mu bafana ntabonemo wa musore amubwiye ko yiga muri Xavier bakundana ari we Sanju Sanju yiga mu kigo cy'abakene naho barakizi cyitwa Model School Babahaye umunani Katrama nota aba judge bari buze gutanga umusore yaje ewana duhagarariye ikigo cyacu baza kuririmba bayambaye udu t-shirt tubi wagira ngo umugore watwambaraga yongerezaga mu mwana dufite amajosi agera kunda Xavier baririmbye neza ubu hagiye kuririmba Model School yego Model School baje kuririmba bacurangisha amacupa n'abakene Model School bacurangisha amacupa n'abatindi baza bambaye imyenda nk'iyo n'ubuca bari baza bambaye n'abatindi ariko bazi kuririmba yo imifuniko y'indobo n'izo ngoma n'abatindi ni Model School ariko bafite inganzo hano batindi baravuga uryane ngo ndebe sheri aho bazi kuririmba nubwo nta mafaranga yo gutanga rusko ngo bajye mwirushanwa uyu kureba yarumi wa mwana w'umukire yiga gute ku kigo cy'abatindi gusa baririmba neza imirongo y'iryoheye amatwi imeze nk'iya Mirabyo ariko kuko ari uwo mu bakene izo ndirimbo ze nawe uzitega amatwi ibyo ni ibintu biriho uburyo uririmba neza ntacyo biba bitanze niyo waririmba nabo ufite aya giti nabonye wakwamamara ewe gara ririmba neza
gafanwa na bende wabo gusa ntago nabahereza nse ngiye ko ntabiguraho ntago nabahereza wese mbabeshye ndi byose nta kintu nawazo aririmba neza uko bgaririmbye arumirwa umwana w'umukire wa mbere nani gute yabayiga mu kigo yewe kiri abara minerivare bishura zira modoka yantwaragamo buraninirano wabona yaratiraga roka ka modoka nkakora no stress amutira yi buraya nibyo yewe yarabeshaho imodoka batwara nizi bipupe nta modoka ya original wabo bagira no muri famiye yabo yose we mukobwe yarababaye yumva aratengushwe yaraze abakunda imodoka kubi wagira ngo bonse essence bakobwa binaha hano nasobanuriye filime mu Buhinde niho nicayo bakunda imodoka nkaho bonkesa naho nkaho bonse sanse usaba byiza kwigaragaza ukuri ubwo umenya ko umuntu agukunda byanyabwiye umubwiza ukuri pega ni masikini uyarabibona yo niga yo abasaza ba judge nabo baremeye aba judge nabo baremeye bano bana bafite impano aba judge bemeye babasha kumva umuziki neza babonye ko abantu bafite impano nubwo nta yagiti bafite katurore baba nateguye stage yabo neza cyane mu mikoro yabo make ariko kuko nta mikoro bafite usanga babasuzuguye baririmbye indirimbo nziza uyarareba mbega umutindi ni nyakujya we natsinze muri roto bari kugaragaza ubuzima bw'abakene iyo umwe yatsinze muri roto ko ari igihe Imana igira gucika kwibuka kubaho ni Yesu gukira ni tombora nicyo bari kugaragaza uwakiza akagira gutya akagurira abandi imyenda bakabatsa akabagurira nicyo bari kugaragaza karirimbo keza cyane baririmbye ndetse na stage yabo imeze neza bazi kubyina bakatinga neza bakongera bakagaragaza ko izari indoto z'umushunji ba rutaga bakize stage yabo biteguye neza stage yabo biteguye neza kurushiza abandi kigoryi gifite impano zo kuririmba aba judge baremye mbega impano wende tarazigendera iriya ni tag z'inesho uriya ni roni baririmbye neza baririmbye neza ewana muri iriya ni model school umukobwa yaribonye ko umuntu ni umutindi ngwino tujye kubyina nitwe dukurikiye tugiye gupafominga uriya musore ni umutindi yari yaripashe muremure umukobwa yararebye abona n'ukuntu aserebura avugiriza abona aserebura gikene pe nta aserebura gikene avugiriza bamuhaye amanota umunani ku bakene batatanze giti ureba abanyamakuru n'abajaji nabo tumuha atandatu kuko nta giti yatanze undebere nimba uri umujaji uri n'umunyamakuru uri kureba uri hano mu Buhinde nasobanuriye filime umenye ko biriya bintu ni ubupfura buke biriya mukora ntago muri shyashya nge ndi shyashya babana bo mu bakire dore ngo baraza kuririmba katurore bimeze bite ese nkubeshye ese nkina n'abana bo bazana ibikoresho bazana ibyuma byose bishoboka by'umuziki bazana ibyuma byose baba batanze na giti baba batanze junior uyu wa ikikwereka umuhanzi w'umuhanga bagenzi biyo bari kuririmbana abafana kuko ntafite n'abafite kuko aba yiyizeye umva ikiririmbo kibi umva ikiririmbo kibi baririmbye ururirimbo rubishaho ugereranije na bariya bavuyeho
bigoma bikubita bisakuza na butumwa na message eh bya bigoma busikaye mukunda byo gusunda mutubyiniro ariko na butumwa buri bend over umuntu akuna ma bend over ari kugasanga indirimbira aho ewana abana baririmba nabi ariko batanga giti none se ubwo batanga giti nyine nta kuno twagira batanga giti barazinguka nabo mu gikoma cyavuka nabo mu gikoma cyavuka tubahe guma guma aho ngaho ntuhave rya rushanwa ribera muri Kenya reka turebe watsinze nindi nawe unyumvire moderi wapi Rajput ni itsinzi baze nawe kubera gutanga giti ari abana bo mu bakire ariko na bibiliya irabivuga mwe muri hasi twe turi ju umva iyo turenze tuba turenze we ngufitanye n'umwana no gutwaye wapi hari kera shabu ndamufite chakurimia nasi garuke hano hoja kama ya anu mifurudiero mba njie kuri banki nchobara kucherele ruko ya wari guhindura ari guhindura tarifu alo alo sanje sanju devika ni devika devika eh devika misirgua vite mbare kwa tutawe nyume kuri nimba gedi pa sanje wa yo durane kubugiri binu hibi njie kubugiri uratangaje sanju ntabwo nari nzi kuri igitangaza pe wa musore we kumba ari kumuvugiraho wari ku igembo cya mbere waba naragakosa nakoze katumye batama awadi ntiwamenye ntabwo wabyumva reka tubyirengagize ngiye kuza aho ngaho ku karesitora bita Mari Road tubonane saa mbiri sawa kubwa yarakaye yabishwe n'umusore amwereka ko ari umukire umva se vuye kwa muganga mfite umuriro kuki uri kuzenguruka kandi urwaye ndatashye Anjali wanije imodoka mu igaraje ry'iwanyu haririyo ugiyeze Devika agiye kuza kunsura kandi urumva nansura ngomba kumudropinga nkamuha lifting amugezi wabo Anjali hari genje numva ringa inzozi nibaza umukobwa w'umukire nk'uriya wa Devika ukuntu yankunda Sancho ngira icyo nkubwira ese koko uri shuwa ko Devika gukunda hari igihe abakobwa bashobora kuba bakwitiranya ibyiyumviro byabo ntabwo ari ikibazo cyo kwibeshya ese Devika wigeze umubwira ko uri umukene ejo ariko yarambonye ndi kuririmba mu irushanwa abona ko ndi umukene wa ntabwo ari ngombwa mbimubwire ejo akubona uri kuririmba mu kigo cy'abakene yahinduye indoro iyo aza kuba yarabikoze ntabwo yari kumumagara yamamagaya ntakagize ngo ndarenze yagiye no kuza kundeba abakobwa bose ntabwo ari ibiryabarezi Devika atandukanye nabo ntabwo akunda inote Sanju ntukabe ikigoryi kuki uvuga ubugoryi ahubwo wiho impamvu ndi kukubwira ibi ndi kukurinda kugira ngo utagwa mu makosa sinshaka kukubona wabashwe mu rukundo Anjali ntabwo nishimiye bino bintu uri kumbwira na Adeli umukobwa yarababaye nacaho akunda uyu musore umusore ntamukunda ngo azi ko umwana w'umubakire yamukunze kumbe bari abakobwa bikundira ibintu ntabwo bakunda abantu umva Adeline ni inshuti yacu ntabwo ugomba kumubwira uko yiboneye umva Sanju bayi turagutaye tumaze kubona kuri imbwa wizirika ku bana b'abakire bari aho basamye mukuru aba yibereye mu kazi ntacyo bimubwiye we yicisha bugufi agaragaza uko ari ubukene bwe akabwakira umukunda umwange ntibimubuza kuramuka amahoro ndetse akanagukorana waba yishimye ubundi rega icyo tubura mu buzima ubuzima ni agiye kubona abona wa mukobwa yariteguye twicare hirya yasohokanye na Shinkari yari yaramuteranije na Shinkari avuga ngo Shinkari atera abakobwa amadaka yihakana yabonye umukobwa wabonye urasi wa mukobwa wasohokanye hano ubushize shawe udutegeka yaje kubakira ubwe kugira n'uno yiyakire yibutse kwiyakira kererewe ichi yabyo bireka kya mbere ndahe ya Devika urafata iki hano se buno bafite ikira
kano gakantine karaciriritse nta kidasanzwe bafite ibazi ubwo twahageze reka dupfe kwanywa gakawa turebe ko bano bakene uyu mukene uri kutwakira twamuha ka tip ibaza amagambo y'umukobwa umva agenda tuzanira udukawa tubira umenye neza ko ibikombe byanyu byogeje neza ziriya mikorobe zanyu nkuko mbikubwiye nta kintu mpinduyeho umva mu dukombe tubiri twikawa Chance Agnes Jukuski. Uskura musore nani sona jirawe. Yara kubeshe. Ariko nurugero rwiza rw'abasore babatindi baturuka muri model school. Agiye kubiserifira ubwe. Mukuru agiye guserifa rekaba n'injyo serifa. None se petit frère kandi sika akoga ateretaga reka mba serive. Abaraka beta. Harya ngo numwana wa mukire bita tapari. Nge niko yambwiye ngo numwana wa mukire. Abaraka beta wale. None se kuki umwana w'umukire yaba ari hakunino wabona papa w'umukire yamwirukanye akaza gukora hano mu gakantine gaciriritse umva kumucyurira umva inyuro hari ubukobwa bukunda amafaranga kubi wihagarariye ijuru y'abakiriya shaka do genda ubutegura fakture turangize ikawa wayibonye tubone n'ukuntu tugwa ka tipu umusore yararakaye shayari yari ipashe muremure byo Taparka beta ngo numwana watapari rega numwana wabakire bano bumvisha kajya yihakana so ariko uzikwihakana so ukita umwana wundi mukire nge ndu umwana w'umukire runaka ukihakana papa wawe ariho ahari muri kumwe kamwe yakana ngo nuka ari umukene nubundi nububwa yaje akuntu ubuse papa wanjye ubundi namwihakana iki ibaza icyo kintu yakoze yihakanye sa cyageza kwita umwana w'umundi mukire Iso nubona adafite amafaranga ntukagire ngo nuko ntakatagize aba yarakoze ibishoboka bikanga Sheri ndaje reka nkuzanira kanu sawa Izi karashika zikunda amafaranga ari utangira kwicuza amafaranga wataye kuri karashika ugira ngo yemeze zibagirwa vuba yamena mu maniga uyashyire ku muryango wa kuzibagirwa va nubwo yakwibuka ndabizi Tumwe to kaata kituna pesa ko ipyarne Warambwiye ngo amafaranga nacyavuze kuri weho Wara nambwiye ngo hazaza ninkena ntacu bizabikubwiye nari ikiniraga nagira ngo nkurije Warambeshyaga ese nkubeshye Niwe watangiye ibinyoma umbeshya nta burenganzira ufite bwo kunyita ko nanjye nakubeshye Ndabyemerana narakubeshye Ariko njye wenda nijijishije ngaragaza ko nari umukene ariko weho warambeshye ugaragaza ko utari umuhemu Ubwo nakubwira ko ndi umwana w'umukire bita tapari warankunze nkubwiye ko ndi umwana w'umugabo usanzwe uyitunyanga Dore wahisemo gukundana na Shankari Marihotara wirengagije imico ye mibi yego nyine namaze Ciao Yes I will Nta kindi kiri cyo usibye kuba uri ikiryabarezi uri gold digger umukozi w'ibyinyo uri ikiryabarezi Umukobwa mutera urushyi Genda ikiryabarezi nakuriye iki sabandi tubarya imodoka we nakuriye iki usibye udufaranga duke Iregura vuga nta mutima bagira Ni ikibazo cye Devika Let's go Ntacyo tugende sheri ngo naramuriye muri iki sadafite Umva hari ka tipu nasigiye mukuru wawe kudufaranga 10 ugenda tugwiye turebe ko ari cyo twagufasha nawe uzazamuka gake gake Hano hasigara ibindi bigori iki अरे पूछ बाकी क्या खड़ा है आप तो देरी गाना कुरी कुतु इश सूर इसूरा यावे इशुरे मुकोबगा नारु गोया यहाँ का चीरो को कुई चीरा हो मुको मिकोबगी इसूरा यावे नारु गुरा मुकोबगा यहाँ का चीरो को कुई चीरा हो यारा राखियो बारी कुतु कनी बांधी मुझे भी मगा नहीं रही इस मगा नो मुंगा गारा री इंबो बॉमी बॉक्� abandi bavayo imbwa itwataka baracyataka bya bigori by'ibigenzi bye bivayo isanga bari kumutimbura mufati sore baramufashe umutimbure shamu harya ngo uri intwari yo mu kigo bita model batangiye kumukubita mu bantu inshuti zizireba Kututinyuka gutereta umukobwa muri Queen's College uzukuri umukene Sasa impamvu bano bahinda ukomeje kumva bavuga ngo gutereta umwana wo mu bakire uri umukene Abahinde na n'uyu munsi wa none ngiyemerutse reka none mba amakuru bari mu byiciro ku buryo niyo mpamvu uzasanga umuhinda kwiyemera wigize wa danje kuko wenda cyeka ko guhemba nuko azi ko iyo mu buhinde umuntu akurusha amafaranga umwuba ukamukora no kubirenge Baba no mu byiciro ku buryo usanga hari icyiciro cya mbere hari middle class hari abo mu cyiciro cya nyuma ku buryo batinyana iyo umuntu atari mu cyiciro cyawe
ntago wemerewe no kumumenyera ngo umuvugishe. Eh, iyo mpamvu usanga bavuga ati ni gututinyuka gutereta umukobwa nkuriye wo mubakire. Hariho birakazi bafite ivangura rishingiye ku mafaranga ry'ubugo ryigemerutse ndumirwa cyane. Ego mukuru yaje gutabara kuruwe ni indwanyi urunarwo ni indwanyi ngururara rwose rw'imihanda rwarwanye mu tubari twinshi yarwaniye inzoga arwanira itabi arwana na rivanije kubasanga rigara niba nibandi katururi mukuruwe ni indwanyi yaje gutabara cya Petit Frere yo mukora mukuru we hana byana byo mu mireto bari kubyereka imbaraga z'ikijumba hey we kamera imbaraga z'ikijumba no zarakoze Grand Frere ibijumba byamubayemo byinshi kiri umuntu akigira urugomo ku buryo Grand Frere azatabara atazi nibyo kiri kurwana n'abantu gipfa nabyo basigaye hano Gagus yasigaye batuka we we imga imga mwese mutahe tugende Petit Frere winsunika se wimenyira garampfu nagwega supu nukivanga ibibazo bya bari abahungu bo mu gikoma cyavuka na nubura cyari ku kirego cya Defika kweri ni uri kurwanira imirwani zakugeza ahantu habi iyo nagerera igihe bari kuba bakuvunaguye nari kubifasha njyenyine ubundi ninde waguhamagaye inguzu n'abari ariko wigize umutabazi eh urashaka kwigira umuntu ndenze urakomeye turwane urandenze garapfure wimura nagukubita tugoba tera box igomi garapfure bari garapfure na rutugu rusumba ijosi iyo rubigerageje rukubitwa inkonisha yaramukubise buriya Grand Frere yakwikubitira ariko ntihagira abandi bagukubita byamurakaza buriya n'umubyeyi mushobora kumukubitira umwana akarakara kandi wamukubita akanakabya akamuvuna ariko ntababare ko nabahaye ibihumbi bitanu ngo mujye kubibitsa kuri konti ngabatsanze y'igihumbi aha Sanju dore inyatsi zaziye rimwe eh amafaranga ndabyibutse nahaye cya Sanju papa vayo Sanju Sanju none warwanye wa mujinga mana tumara 5000 rupa bank mein dalne nagwaye ibihumbi bitanu uje kubibitsa kuri konti banyeretse ko ari igihumbi n'ukubera iki wabikije angahe nsubiza papa nabikije igihumbi ibihumbi bine bisigaye wabikoresheje iki yabiguriyemo ka gakobwa umukufe nta nubwo kabyibuka narayakoresheje wakoresheje iki mbwira amafaranga ibihumbi bine wakoresheje iki yandi ari asa amafaranga nari nagwaye ngo ukoreshe ibyo ushaka sobanura wayakoresheje iki wakiniye urusimbi kumbe yahaye ikiryabarezi nta n'ukuntu yabwira se ngo nayaguriyemo umukobwa umukufi papa ntabwo nakubwira icyo nayakoresheje ariko nzayakwishyura unyishyura ukora he waramanywa nijoro kugira ngo ngurire mukuru wawe igare azahatane mu marushanwa icyo ukora ni ukwangiza amafaranga utanatekereje nsokera mu rugo ntuzanangarukire mu rugo dore ngo baramwirukana mu rugo yabikoze agira ngo ashimishe umukobwa mwereke ko arenze biriya bintu byo gushaka kwigira abo mutari bo bizabakoraho udufaranga ufite urashaka kuduha igikobwa gute se icyo umubwira ati karashe hari igihumbi rero hari bibiri akazi kose nawe urashaka kwikina wigaragaza uko utari uzi ko karashe ko igende navuga ngo uri idagi iriya dagi uza amafaranga nayo iriye niko niko dabo yambwiye ibyombo byose kwereka muri iryo joro umusore baramwirukanye gusa mukuru waramukunda n'abavandimwe mukuru yarabyutse amuzanira igikote amuzanira igikote n'ikiringiti ngo amworose yasanze ka gakobwa kari kumworosa yaraye ingange ewana asanze ka gakobwa kari kumworosa ndabona afite shero umwitaho yasubirayo muze mu rukereraho reberekeje ni papa Sanju Pedali papa Delhi Jagras cycle lane is road. Na mpamvu kujya muri Delhi kungurira igare rishyashya. Meri Prani cycle ticket.
Igare rishaje mfite ryakora kazi na mpamvu yo kungurisha mwana wa reka ngugurira igare rishya. Ndagaruka saa 5 z'ijoro. Muze. Ah. Papa. Ndakwinginze babarira murumuna wanjye Sanju. Yamwirukanye. Ndaza kumubwira uko byagenze ntazongere gukora makosa. Muri katahe. Sawa bwira ikigo ry'igitahe ntaribi. Muze yarakibabariye cya Sanju n'umundi arabizi ko yagendesheje. Tunarubukira cyaryamye kuburyo kiryamira niyo cyaraye ingangi. Kikabyuka nga saa 8 z'amanywa kandi cyaraye ingangi. Rwo nurunebwe. Mukuru yavuye muri sport sanga rukiryamye hano. Ntiyimbwa koko. Reka rwita. Ishiye. Sajuta idiliga. Ora kyarwe ro. Papa yagiye muri deli aragaruka saa 5 z'ijoro. Nze tumari bugi mafi mangi. Urundi maaf kardiye. Cyangwa gusaba imbabazi yavuze nguze gutaha mu rugo nta kibazo. Muri mano tumutse naraze. Ndabizi wandakari nago nagomba kuba nagukubise. Ubutanzira ngagiza kuri mukuru wanjye nange ngukubite bura nakubabariye. Fata n'ibiringiti byawe. Iki kiringiti singe wakiguhaye ni Adeline wakikuzaniye. Mbabarire. Basi reka dukorane mu ntoki tubabarirane ndakwiyamye. Muzane kiringiti na Adeline rasikare mukuru wakizanye. Numundi muranyanga sasa bimuji nibiyo byabwenge rukuntu bikongoza ko famiye kwanga baba bafite amafaranga nuko nyine kiba gitekereza baranyanga kumbe nuko ari ikigo gikiraho gusa barakwerika akuru rufite igiti mukuru wari muri sport ari we bitaratani muzagenda umujugujugu mwigare mukuru edore ngo baramutera umujugujugu ninjoro yakubise abasore b'incuti za Shinkal dore ngo baramwataka wakubisa maniga yacu tuwatera fighter bhai bage mane ijoro ryahise wakubisa maniga yanjye kuko ntari imari urabatsinda jontino kakiyata iyo uza kuba ari nayo nari kugukubita nkuko nabakubise uretse box cham tuje to sabak sikhane padega giye kukwigisha isomo eh boxi we mutureke kwankese kandi reka turebe n'induri bwigisha undi somo twigishanye bajya mu ngumi na basore bose katurori tera punch punch yo bose na basore o basore karukondione ongo baka kuba kitongo baka ngutesha punch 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 uretse ongo baka turadukokora ngo niko batwita rutufi namwe mbahe sore ni ndwanyi bereke imbaraga zikiraye za kumireti za kubureti reti bwanyu nabya bikoma bya bifu babavangira ivi aramuniga imbaraga zikijumba yarakinize inyuma ye dore inyuma ye bamukubise igiti ku mutwe bamukubise igiti ku mutwe uyu nawe aramusunika bari kurwanira hejuru y'umusozi dore ratani ngaramanuka ku musozi bano ntago bashaka kumwica n'abanyeshuri nka we ni bimwe byo kurwana by'abasore by'urugomo dore ngo barabona bakoze amahano nabo nibifuzaga kamanuka ku musozi kwari ukurwana ko kwemezanya kwa gisore bashidutse bakoze amahano aribyo usanga umuntu ngo yakubise unda mukubita ingumu umuntu ayitapfa twebwe nka leta ntago watubwira ngo ntago nabishaka namukubise akagumi ngo ayitapfa uba wa mukubise nyine agapfa uba wishe umuntu nisheni Satani yakoze impanuka amanuka ku musozi ari ku igare umva ukuntu bahimbye inkuru bamujyanye kwa muganga yo kwa muganga Satani bamuzanye kwa muganga ameze nabi yeah, hey. Muganga ndi murumuna wa Satani ese araza kumira ate papa ari ari muri deli aragaruka ninjoro okay va muganga aramira ati ngana bahu zaruri umva tagiye kumubaga nago nagira icyo nkwizeza ndakubwira ntuva mu kumubaga yarumiwe
mukuru ngo yakoze imanuka gusa yakubiswe turabizi dore muzeni bwa tashazanya kagari gashya biriya byana byo mu bakire byagega bimusigisha igare rishya muzani kave witeka igare muzeye afite igikabyo nawe numunyamugi numuryogo iyi ni ratani we guzani ave witigare sha iri yambaga no uzayitsinda sha niko bisaza bivuga byiminzi iri yambaga uzayitsinda sha amagara ratani amagara ratani uyabuze n'icyo amubwira muzeye avuye kumugurira igare amarushanwa aregereje papa ngano ni kibazo cyo reko nakubabariye ariko ikoso wakoze ntuzarisubira ryo kurya amafaranga ya konti cyendo amagara umwana wangira tani papa yakoze impanuka ari kwa muganga bari no kumwongera amaraso ratana ameze nabi muzeye yaraje arumirwa ibaze kuba uvuye kugurira umwana igare haburi iminsi mike ngo irushanwa ribuvuga ati umwana wanjye ugomba gutsinda irushanwa warabitse udufaranga ureba ko umwana yazatsinda irushanwa ugasanga umwana ari muri komati taperi umwana ameze nabi muzeye yarumiwe umwana ameze nabi yarakeneye operasiyo ihambaye ubu aracyari muri komati taperi ntago muzena kwizeza ibitangaza ameze nabi pe muganga niko yamubwiye nkuko mbikubwiye nacyo nongeyeho sinakwizeza ibitangaza ngo nguhe ibyizere bidahari umwana wa ameze nabi muzeye yaje mu rugo muzeye mu rugo yibuke yabyaye abana babiri uyu nibwo yibutse inshingano zo gutangira gutekera muzehe ubundi watekaga ni sanju mwana ntago narya na apeti mfite umwana wanje we narwo nkubara nk'uwanjye regura uruwe ibiyobyabwenge umwana wanje ameze nabi muze ntakirya muze akunda umwana yuko umwana ari kumurunga mize neza uyu nawe akabura apeti yo kurya muze yazaga nakarira yaramaze igihe akoteza udufaranga arebe ko yazagurira umwana we w'imfura akagari ngo atsinde irushanwa none umwana haburi iminsi mike ngo irushanwa ribe ntanundi wenda afite wavuga ngo arajya mu irushanwa wenda agarura icyubahiro cy'umuryango undi ameze nabi ibi nawe bikamubuza yabona papa warira ntabwo ajyaga yita ku muryango ngo amenye papa w'abatekereza iki abapanga iki nibwo atangiye kubona ko ibintu bikomeye mukuru wari muri koma papa wari kurararira nawe yazaga hano akarira ameze bite yo aje hano ararira sanju umukobwa avayo gira umutima ukomeye komera mw'ibi bihe yego ijoro ryahise natukanye na ratani twatonganye twanarwanye yaje kunsaba imbabazi agira ngo nturishe ariko namwimye imbabazi nanga no kumubabarira hagize ikimubaho namwimye imbabazi byagenda gute wibuke ratani mu gitondo yari yamusabye imbabazi amubwira ati twiyunguye yanga kumuha imbabazi ese biragenda gute papa araza kubaho gute ko ratani yari asobanuye buri kimwe kuri we kuba papa wawe nawe usobanuye buri kimwe kuri we wapfa mfata nk'ibandi kisa rigoma ryamunaniye igihe cy'akabaro uyu mukobwa niwe umuba hafi wa mukobwa atajya akunda umwe abona nk'umubesto gusa si umukobwa aramukunda umusore nta kindi yakoze yatangiye kwibuka kera we na ratani bakiri bato bakiri abana yatangiye kwibuka we na ratani bakiri bato nuko bari babayeho bazengurukana yahindukira akabura ratani uyu ni sanju akiri muto iyo yahindukira akabura ratani yarirukaga akamuhiga ratani garamfure iyo yaburaga ratani yarirukaga akamuhiga we wa mujinga kuki wanyinisha garatani yatangiye kwibuka bakira abana ukuntu bari babanye ubu ratani ari muri koma ibyo byose arabyibuka uriya niko isi imeze ubona agaciro k'ikintu ari uko utakigifite bari muri koma yatangiye kwibuka uburyo bari babanye n'urukundo bagiranye ariko akimufite ntiyabibonaga namwe buri munsi ndababwira nimero yanjye iba muri mobile money
ariko nimukora akazi. Ugiye muzamwumva nakiri gukora akazi nibwo muzibuka kumbwira. Reka basi tuyohereza ugaruke. Noese mbabeshi. Reka mba ngomba kubaha ningero zihuje nibyo ndi kubabwira. Akareba udufoto bakira abana ari bato. Natana ari muri koma. No. Bakira abana bari bafite urugomo. Bamena amadirishya y'abaturanyi. N'amatupito bimwe by'abana bose. Yeah. Ari kwibuka we na Ratani. Ibyo banyuzemo bakiri bato, ubu Ratani ari muri komakanya kose yanapfa. Umuntu uri muri komakanya kose yapfa. Akibuka Grandfrere wamutoza gutwara igare Ratani. Ratani wamwigisha gutwara igare. Ratani yatangiye gutwara uduhemba akiri muto, papa mwemera cyane nabyo arabyibuka. Yatwaraga udukombe tw'abana, nanone wamukomezaga nta wundi. Na Adeline nabwo umunsi mu ishuri umusore kujya kwiga bikanga. Isura ameze nabi. Ari muri komati itaperi. Ratani papa nawe akibuka ukuntu Ratani yakoraga siporo. Ratani yari umwana ukorana umuhate ibintu byose ngo ashimishe se. Muze byose arabyibuka nawe. Mwana wanjye sha. Yo. Ameze nabi araza bakamupompa umwuka. Bagasanasana abaganga buriya nakuba batagize. Umva muhe musohotse mutari ibiri kubera hano mukanahamuka. Ratani yakoraga siporo ikigoryi kimuri. Wa kigoryi wakoze siporo wa mujinga wari ku bundu nyinjirira ute. Akibuka Ratani ibyo yajyaga mukora kera. Cyaga namvangira. Bagaserera muri dusha babaga bari kumwe. Itabi yarinywaga Ratani ari kumureba avuga petit frère wazaretse intore hari yungurira byose akabyibuka n'uburyo bajyaga barwanamo. Kabona muze ntakiryama mwana asigaye yita kuri se papa basi fata amatungo asigaye abona se yarahangayitse. Nono ntakirya muri bya bindi yabonaga bidafite akamaro. Mwe byo kujya gutereta yibeshyira ibyo atari byo. Kuri restaurant nta serve abantu. Ubu ngo basigaye serve abantu bose. Agakora akazi kuko asigaye abona ko ibintu bikomeye. Burya hari igihe wibuka ikintu cy'agaciro ukererewe. Ariko iyo urebye neza buriya usanga umuryango ari cyo kintu cya mbere ugomba kwitaho. Iyo urwaye uri ishene, famiye niyo ikuba hafi. Abandi bose barababeshya. Uyu ari hano yabonye bazi bamuhamagara biruka aravuga atarapfuye. Yabonye Sanju. Sanju Adri Adrina yaje yiruka amuhamagara. Sanju. Sanju. Ratani avuye muri koma agarutse ibuntu aho. Ratani agarutse ibuntu. Buriya kuva muri koma ni ikindi gitego butsinze. Yavuye muri koma. Koma ari kuzi ko umuntu ameze nk'umupfu ntakumva ntavuga nagira ate. Kuba avuye muri koma byonyine yaje yishimye. Byibura asigaye no kuka resitora agaseriva abantu. Maze kubona ko nta mpamvu yo kwigira utari we wishyira hejuru. Ubuzima ni buto. Ubundi nimba njye mfite ubumenyi bwinshi hari ibintu mba nzi. Iyo umuntu agiye gupfa ikintu cya mbere yicuza. Ibintu yari ashoboye gukora atakoze nicyo kintu ngo cya mbere wicuza. Cyangwa ibintu wari ushoboye gukora ukagira ubwoba. Umva kavuye muri koma yaturega kuri polisi kandi twe twatumye ajya muri koma byagenda ute? Babandi bamukubise bagira ubwoba. Byari kuba byiza iyo aza gupfa aho kugira ngo azanze mukaduteze polisi. Amazi babasore bamukubise batangiye kuvuga ati byari kuba byiza iyo apfa aho kugira ngo azanze mukaduteze polisi. Ratana harwariye. Arundi waje kumureba. Wamurayeho ni wa mushiri we. Waje ni Shinkal. Barifuza ko yapfa. Nugira icyo uvuga. Ingaruka zizakubaho si nziza. Ntuzaduteze polisi uranyumva? Uranyumva? Muraho turakwifuriza gukira turanabasengera. Ajijisha umukobwa. Gusa namubwira tutazagira umuntu ubwira ko ari twe twagukubise bitihise. Iyo umuntu buriya akubwije amubwira ati uramutse ubikoze bitihise ntacyo aba atakubwiye niko bamubwiye. Ratani ari cyo uri kumisha ni igiki?
mubwire yarabimubwiye bgaracyeye Sanju merese kibuga urakeka nzajya mwirushanwa nkore irushanwa rabure minsi mike mu imiti wanu cece ku irushanwa nacyo bari mubwiye ale mu mege cyo bitariko mureke hatari tengere mileno yo nabone cyumweru cyo kwitoza nge nakore irushanwa ngatsinda ese cyumweru nzakibona kiburanga irushanwa ribe umva aracyasigaye ukwezi n'igice kugira ngo irushanwa ribe uzatsinda umusore akunda irushanwa yego ndabizi asigaye ukwezi n'igice ariko kuri inshuro none uriya musore nzamutsinda kuri inshuro uriya muntu nzamutsinda Sanju azatsinda Shinkal yarebye muze muze yirirwa gura imiti udufaranga twashiriye mu miti nzamutsinda umusore gutekereza irushanwa ntashinga ariko arashaka kujya kubyina mu irushanwa gute bano abataramara no gusona barara basotse wano sa Sanju mu ishuri yaraje atangira gutekereza Adelina vayo tugende Angeli salme Adeli uyu mwaka nanjye nzajya mu irushanwa ry'amagare ngwiki nubwo wenda ntabasha gusimbura mukuru wanjye Ratani ngo mbe byibura uwa kabiri ariko nzagerageza uko nshoboye nanjye njye mu irushanwa Sanju nzagushyigikira nzabana nawe mu buryo bwose bidatinze Sanju yakoze iki yaje gutangira imyitozo Sanju yatangiye imyitozo arivugiye ati nubwo ntabasha gukora nk'ibyo mukuru wanjye akora mu irushanwa mukuru we wibukajya uwa kabiri habuze gato bana mwibye ati ariko nanjye nzakora uko nshoboye ngerageze byibura ndebe ko najya mu irushanwa nshimishe papa wibuka uyu musore ubundi irushanwa ritangiye yitavunika bahita bamuvuna baba baramuroze ngo kubera kumwanga irushanwa rigitangira yitavunika nikajya abeshya baranyanga banziza ko mfite tara bahita bandoga umusore yatangiye gukora twa pompaje gatanu akora pompaje ebyiri akahita ananirwa igihasha itabi nikotine sha wapi akora pompaje ebyiri wana we umukobwa aramushyigikiye gusa Sanju yavuze ati byibura reka muri ka siporo ndebe ko nahinduka nanjye nzajye mu irushanwa yatangiye kwibuka mukuru amubwira turi mukobwa kubera gukundura mufatirana ibyiyumviro bye turi tariki 21 mukuru we ntago ameze neza ntarugo yabasha kujya mu irushanwa murumuna we aravuze ati reka mfe kugerageza ndebe ko nazapfa kujya mu irushanwa kareba ko byibura hari umwanya nazabona niyo waba uri hafi hafa ho iyo nagerageza bikanga ariko papa nkamushimisha atangira gukora siporo bimeze bite siporo ka siporo sore bitangira kugenda bizana none gusa gakomeza kureba uyu mukobwa sasa uyu musore asigaye ashyira ubwenge kujya akareba abamukunda n'abamubeshyaga kuba mukunda ari ibiryabarezi asigaye none ashyira mu gaciro asigaye abona agaciro k'uyu mukobwa umukobwa mwita muba hafi iyo afite ikibazo niwe umwitaho atangiye kubona agaciro k'uyu mukobwa mbere ntiyabibonaga kubera ibitabi Adeline hari icyo nshaka kukubwira maze iminsi niyumvamo igiki mbere nagufataga nk'inshuti yanjye hafi nk'umubesto ariko byarakuze nsigaye ngukunda kuvuga iki nicyo yarategereje nyuma y'igihe kinini nabitegereje umusore yabonye ukuri yabonye abamukunda n'abamwanga abagukunda n'abandi bagukundira ukuri bakagukunda mu bukene bwawe waba ufite n'amafaranga ukabona ntibayitayeho abo nibo bagukunda umusore yatangiye imyitozo akomeza kwitoza katurare utari cyari kugenda yigiriza utari cyari agenda arazamuka ari kwerekeza umunsi w'irushanwa umusore ntago agamije gutsinda nawe yabyivugiye ati ndabizi sinagira haratani mukuru wanjye ariko nzagerageze mu byumweru bitatu cyangwa bine uzabasha kujya mu irushanwa ariko akaguru kawe ntuzagakoreshe cyane ibaze bari kumutega ukundi kwezi kandi iminsi y'irushanwa yageze bari no kumwiyamaga akaguru ntakagakoreshe cyane kandi akaguru niko kanyonga wabaza aleluya niko kamutunze harya na cyande kindi n'ubundi gutsinda Shinkari niyo yatsinda utari mu irushanwa ntacyo byabivuze bari kwereka umukobwa Kalipana hari undi
bacyita nde ndakizi nacyo gitunzwe n'akaguru kinyonga bacyita nde kitari kitari haleluya iri ni igare rya ratani harabura gatungurikire Sanju rino garasha kuzarikoresha mu irushanwa ejo uyararira ni karipana uyararira ni karipana akundana na ratani karipana ni kibazo ki we naguza agahinda ratani afite nakahe yakoze cyane kugira ngo azajye muri rino rushanwa bwa mbere none ararwaye ari kwa muganga rino rushanwa ntago azarijyamo kandi uwabiteye byose ni Sanju ibuke Sanju niyo watangije intambara mukuru aza kumutabara bituma abandi bazikwihorera yataza gukinira ku bantu ngo arwane n'abasore ba Shankari ntabwo byari kuba ni Sanju wabiteye iri banga nkubwiye ntuze kuri mena ngo ugaragaze ko Sanju ariwe biteye bigatuma mukuru ajya kurwana bigatuma mukuru we ba Shankari bamukubita turivuge abibwiye Adeline kumbe yabyumvaga amenya bakubise mukuru we n'impamvu bamukubise kari wore wabashotoye yarababaye abona ibigo ry'ibyisiragiza ku mamoto ari yarekanze n'ica umuntu ubuko we n'umurara ni ijisho kurindi iryinyo kurindi niyo principe ye ni iryinyo kurindi ni koma ku yindi ndabashyira muri kongo nk'uko basanze mukuru ari hano ku igare rishya bamuguriye koma kuyindi bagushyize muri koma ndabashyira muri koma zano n'umujinya turi umujinya mukuru wa kujya utambwiye nkubwira iki Shankari na bagenzi be n'inshuti ze bagerageje kukwica uraceceka kujya utambwiye ntabwo uzi ibyo njye na papa twanyuzemo habuze gatungo tuguhombe wari upfuye yari ari muri koma byose ni amakosa yanjye ubu Shankari nanjye araje mbone kanze nkwereke bagushyize muri koma ni ijisho kurindi koma ku yindi akureyo isupa nanica umuntu iriya ntibaryita itinda akureyo itinda uri mu biki kunya hasi uzi impamvu nacecetse sinkubwire ndagira ngo unyumve ubwo nagaruraga ubwenge mvuye muri koma nasanze warahindutse Sanju warahindutse wabaye undi muntu watangiye kumenya inshingano zawe nk'umwana mu rugo watangiye kwiga kunyakira ukakira na papa wanjye nk'umuryango none watangiye kunyegera ukamenya ko ugomba kuba hafi yanjye na papa kubwira ibyishimo byawe icyambaye icyo ari cyo cyose ntabwo nyitayeho mukuru impamvu atabimubwiye nuko yabonye umwana Sanju yatangiye noneho kumenya agaciro n'inshingano ze nk'umwana mu rugo ubundi yari araho yasamye ariko nanone uri kunkuramo imihanda yamushizemo ariko nanone ngo nabandira ijya ari ibiri isirimu kuko isi itima irirenze igisimu naguteje ibibazo nta kintu kimwe gize umbwira Sanju ndabizi unyitaho ndabizi urankunda unyitaho pe mukuru we nimba hari ikintu ushaka kungorera nyikubwire ikintu wangorera ni kimwe ndagira ngo ibyabaye byose ubyirengagize naguteguriye igare ikintu wankorera ejo rifata urijyane mu irushanwa ako kanya babafana ni bande bazatsinda abafana bisiga amarangi ni bande bazatsinda uyu arabumva ariko njye kuki batajya bisiga amarangi ngo bamfane bidatinze irushanwa ryaratangiye bimeze bite babanje amarushanwa yo kwiruka bajya kuduti basiganwa basimbuka biyiciye mu kibuga ari kuba medita abo yanyweye n'ibimogi bikamwongoza ngo yamedisa abantu abandi babanje muri amarushanwa yo kwiruka kuduti kugira gute wategereje ka bigari bazi ikigoryi yaconze cyari kishigaramfurere sheri turagufana utabaye munamfana mwamufite ikibazo mu mutwe niko abasubiza asore ategereje ko bajya ku magare ni bya bigo by'ingagari katururi kuri yaje kumwambika helmeti bagiye mu irushanwa akaraga kasike nanjye sinjya nkemera katururi irushanwa riratangiye katururi wa kigoryi we wa mugingo
umva batsinde aturuli ura musore w'umucamazi nange mucamazi narabizi katari butsinde turagufana abafana afite ni babiri afite abafana bake mwana bareka mfe kukubesha ko ngufana ariko ndabizi mukanyuraje umbwirenge gare rirapfumutse aririzima papa nakizera mufitiye arabizi ku mwana watishoboreye muto apfuye kujya mwirushanwa irushanwa riratangiye uri kogeza na wundi niruvuyanga ari kumwe na Axel ruvuyanga na Axel buriyo bari kogeza bafite agacupa kw'amazi imbere yabo ariko amavuta aba bafite sindi shuwa kuba barimo amazi tu ashobora kuba haba harimo nk'icyuya kingagi ako nawe urushanwa ratangiye katurore bazamuka mu misozi bimeze bite shugurira tanji mwana yaje gicumbi barazamutse bazamutse mu misozi katurore banyuze ku cyapa cya Pia Kalarodi bazamutse birushanwa barabanza bakajya kuzenguruka mu misozi bakaza kugaruka muri stade abari muri stade makuru bari kuyabagezaho baruvuyanga baxere bagicumbi na cyande kindi harya bagiki o nago tumuzi katurori bazamuka kunino bari ku magare katurori ni ibigo by'amashuri eh baranyonga azamuka azamuka abana bazamuka n'amanuka katurori baje ya bara depansanye hano bitarasobanuka neza hano bitarasobanuka mukiraka vuya muvanze bamwe batarananirwa bukagira mu kidistenga umwana bacho umwana bacho wa mbere yidistenze bacho kare dore ngamu katururi bazamutse mu misozi katururi ku magare yabo bambere batangira gusigara ewa ni ushaje usigaho abasigazwa n'imigeri umusuramuhaye bakorera mu makipe buriya bavuga ngo ikipe y'u Rwanda yatsinze ifata peace ahambere bagiye guhagarara ni kuri piraroku bakabanza bakanywa amazi bakomeza urugendo abambere bageze kuri piraroku reka tubababwire abageze bwa mbere ni Rajputi ewana abari abana bari butsinde turabazi Rajputi iracyayoboye katururi abakabiri ni uwitwa Sanje wo muri model school Jackson abaye uwa kabiri ate muze yarumirwa umwana wanjye ukunze ikaribwa abaye uwa kabiri ate warumirwa kora hasha Sanje yarabatunguye ahantu wa mbere waje guhagarara ni uhageze bwa kabiri bimeze bite akurikira ikipe wari wenyine akurikiye ikipe y'abantu bane bo muri Rajputi mu mwitambike sham mu cyitambike umwana arabadepansa ni Sanje Sanje amaze iminsi umwitozo baramwitambika baramwitambika asigara inyuma arabakurikira uwa kabiri katurore ibintu tutakekaga Sanje uyu mwanya ntago wumira itariho ntago tubimuzeho habuze gatongo bamute ku musozi urahagarara ibigoryi biri kumwitambika bitera imibare abatera imibare ni umurara we abarimo naka imihanda abatera imibare avayo ni umurara we n'imihanda ibirimo katurore abatera imibare kumwitambika batera imibare azamuka inzira ye bugufi ni mubi cyane intore yishakira inzira cyane ko akunda no kunywa intore leta baselekisiyone abacaho katurore ngara abadepansa yaba depansa ije asigarana n'uyu umutera buretse buretse wenda no kurwaye baparika nabi bombi we na shinkari baparika nabi baparitse n'abaramanuka aha uyavayo kigoryi kansubire muri tour di y'ubuhinde ntahujya ntahujya amufitiye n'inzika nasezeranije ratani ko nazamuhorera ariko ntago nakubabarira punch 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 n'abandiri babarira kubera wewe umuvandimwe wanjye ntago ari mu irushanwa kandi arabizi umuvandimwe akunda irushanwa reka nze ngukubite ugire ngo uri ingoma y'abaporoso reka nze ndebe ukuntu burangize rero irushanwa nambara dore ngo barabacaho hano bahugiye mu kurwana umwe ari guhorera undi kandi baraba mbere bari butsinde ariko bagiye mu byo guhora iby'inzika sore bagiyeho baraniga katururi dore ibindi bigongo biraza bikaba depansa bari babyanikiye wakubise umuvandimwe wanjye
Chigorjwe kam nishurire natani bari tubanze dutabara umuvandimwe ngakura mu makipe aze gutabara fata umusore baramuteranira baramuteranira mugeze ngo nagore butume ndangiza irushanwa punch Yerabizi baransize Chekutuja Shankari wegenda ukomeza urushanwa ubu wa mbere dusigara dukubita ikigo rye nubundi biyitirirwa ikipe y'ikigo abantu basigarana uyu muntu rye numurara Shankari afata igare arakora acaho sora sigaye mu mirwano ewana nanjye ndagenda bana bangu bise habi Shankari yerekeje asi kanje mwirushanwa punch punch kanje mwirushanwa arashaka Shankari Shankari rakuno yatangira rushanwa kature bimeze bite amarushanwa arakomeje ndarapfa yasigaye afite igihaha mwana sigaye afite igihagaro mwana dore ifundi kavayo katurare bimeze bite atangira kudepansa abantu ngaho baparitse agaruka kuri Shankari wakigwarji we icyambere aragisiga cyo muri rajputi ndaje ngusanga ho uranyubikiriye tugaruke muri stade barategereje iyo mugeze muri stage muri stade muvuye mu misozi mwongera kuzenguruka amaturu nk'atanu muri stade se byifashe bite bano nta makuru bafite kuko tubibona abanyamagare baragarutse abayoboye ni Lawrence School barafana abakurikiye katurore ku mwanya wa munani hari nde ku mwanya wa munani turabona hari Shankari Mariwota umwana wa mwana turamufana katurore gegege petit frère ari he petit frère ari aradusebeje asebeje famille ku mwanya wa 11 ari model school ewan parumirwa ari ku mwana numwe wanje cyangwa banguraniye papa nanga byumva ukuntu umwana we yaba ari ku mwanya wa 11 ubundi ahita avunika irushanwa rigitangira akabesha ko bamuruze kubera urwango bamufitiye bamuziza impano katurore ewan inafarira natangira hagati y'abafana abafana bisize amarangi katurore bagaruka muri stade Xavier School niyoboye yinjiye bwa mbere muri stade St Lawrence ni ya kabiri katurore St Andrews St Andre niyikurikiye bimeze bite abafana bisize amarangi bimeze bite akavuye muri stade Shankari Mariwota nawe arageze turamwemerewe ni byose baramuzi ni Shankari ndanagukunda umwana wanjye ndabizi ntabwo yaba uwa mbere n'ubundi abaraho yasamye bimeze bite mwana bicara muri stade barumirwa katurore Shankari kora akazi kose Shankari aradepansa Shankari aradepansa mwana niwe ufatira mwana yaba atunguye bumiwe wo muri model school ufatira arakurikira Sanjay Sharma yafatiye papa yumiwe ari kubona bamugurana uriya mwana ntabwo ari uwanjye papa yumiwe Shankari aradepansa nk'abo baparitse Shankari aradepansa katurore bimeze bite Shankari Mariwota yageze kuri raundi ya kabiri isigaye Sanjay niwe ari kudepansa bitikoraho yagasura uriya mwana ni umwe wanjye kandi uwo mwana w'ikigoryi uze yumiwe bamwe barasigara ageze aho hagenda intwarane intwari zananiwe karindwi n'umunani bafatiyeho ibi ni ibisanzwe abana wagira ngo baranyonga ntagihe bafite banywe sanse cyangwa abana bafite amagare wagira ngo banywe sanse Shankari Mariwota muri kano kanya ni uwa mbere umukurikiye ninde katurore bimeze bite Sanjay Sharma ari ku mwanya wa kabiri katurore umwana tutakekaga ko n'uyu mwanya wa kabiri yawugeraho ni umukurikiye niwe uri hafi bimeze bite Shankari kaskos yakarashwe imufana mwana yaje dore iminyongere satira kwa kaskos yaje ari gusatira Shankari Mariwota uri kogeza na akisere ruba ni rugangura ni gici sinzi yasatiriye asigaye raundi ya nyuma katurore shyiramo vitense igenda nka vewe itari amagare ntabwo aba yikoraho shyiramo vitense aramudepansa baramusize
Mwana ni kwe foto yonaga ya manika foto yo katurore depansa ya foto yo mwana katurore mwana yaje mwana wanje papa tangiye gufana ubundi yamucaga amazi papa yamucaga amazi kora kazi kose mwana yaje katurore ataramutambuka gitangira kumwitambika atarakinyuro cya Shankari kiramwitambika gifite technique yo kwitambika abantu Shankari atanda nagukunda bakunda umuntu uri hiti twara bamenye atanda gukunda kiramwitambika mwana na wese amiza amaz mwana kiramafite tiza amazi katurore katurore nende ubu wambere Shankari ari imbere mwana ari inyuma yakurikije mwana wanjye papa yatangiye gufana ubundi papa uyu mwana yagahemera Shankara shiramo indivitensa na mudepansa indivitensa gaskoza sanju harabura gato katurore harabura masegonda Shankara uko yagatwaye katurore mwana vayo depansa uceca mu gace bwambere bitarabaye uzebyara na murenzi nyagasani we Jara murenze muzehe umwana bafataga nk'ikigo gikiraho yakoze amateka ukuru we byara murenze aranarira kirumuna cyacaga amazi bavuga ati kiraho kirasamye cyabaye cyambere iyo yaparitse atyo babararamani tugenda tumugure jeri buriya ni icyaka ni yangwaga si icyaka abona abasinzi bagenzi bi byara murenze wanano nkeneye byeri to papa yararebye biranamuringa papa yararebye byishimo biramurenga ranumirwa umwana aramutunguye hano baje mu bafana dore ishari dududu dupfe kumuha amashyi kandi yazamutse kuri stage wanu ubundi njyewe uri kumva ni ndi byose niko banyita akwita nde ndi byose akwita nde akwitande mbabwire mbeganye muzibyara murenze uri byose musa yewe ga byara barenze muze ubu none ndabyemeye uyu munsi koko utsinda irushanwa abarindwanya bayabikoreye umwana yabaye uwa mbere ndi byose barumiwe ka Adeline na kukarumiwe twasize umwana twaye irushanwa ndetse na none kano karangira mbaho utundi tw'ubwenge rega nta bidasanzwe mbaho ibintu by'ubwenge Imana iba umugisha ndabakunda cyane ciao bye bakitaga George Tawo Iskandari yari rocking ibisanzwe kirabiranya Imana Thank you.